mamundu nichuwa we muchinda karengane rondu koko changwa kare burya bashaka kugucura hajo tahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC turabasuhuje ku mugoroba w'uyu munsi aho turi kwa gatatu ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 10 umwaka w'2019 muka muri kumwe nanjye Chantal Inyange mu studio za radio itahuka bakunzi ba radio itahuka rero kwa gatatu n'umunsi tubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho mibi y'abaturage ukene n'imibereho mibi y'abaturage bigikomeje mu Rwanda ukene n'imibereho mibi y'abaturage bigenda ndetse bikomeza kwiyongera uko bwije n'uko bukeye naheza nk'umunyarwanda hejo haboneka dore ko noneho ngo bagiye ngo kutuzanira ngo ni creyere iyo ni creyere noneho ntago nzi icyo tuzayimaza ntago nzi icyo tuzayikoza ntago mbizi niba rizaza guhandura amavunja turwaye mu Rwanda maze abanyarwanda ntago nzi niba ariyo izatuzanira ibiryo inzara ni yose abantu bararembye ntago mbizi nimbariyo izazana amahoro mu Rwanda ariko iyo ni creyere nimbari izaza ije gukuraho agatsiko gatsikamiye abanyarwanda akabagejeje ahabi nanjye ahari ndumva nayishyigikira rwose nakwemera ikaza ariko ikavanaho ako gatsiko kagejeje abanyarwanda bose ku buce bakunzi baraditahuka rero twararebye tureba rwose ni nayo nyito twahaye ikiganiro cy'uyu munsi twararebye dusanga ari ibintu bikomeye cyane kubera yuko iyo urebye DJ u Rwanda rukoresha umwaka wose ukareba n'igiciro cy'iyi nucleaire njyewe naricaye ndavuga nti kereka hari Kagame w'iyo ntore ngo izirushe intambwe kereka hari naramuka agurishije u Rwanda akagurisha nk'imyaka nk'itanu yarangiza ndetse akaziba n'igice cya Congo nacyo akakigurisha noneho iyo nucleaire ikabasha kuba yaboneka ibyo ngibyo nibyo nicaye njyewe ndareba ariko uyirebye ibiciro n'ukuntu izagura ukareba n'amafaranga u Rwanda igihugu gikoresha umwaka wose uravuga uti iyi ni mission impossible n'izi byo mu magambo rero byose tugiye kubireba muri iki kiganiro cy'ubukene n'imibereho mibi y'abaturage mutegurirwa kandi mukagezwaho na Edouard Kabagema Bwana Edouard Kabagema niba munyumva ijambo ni ryanyu ndakumva neza cyane Chantal nawe uranyumva yego ndakumva neza Bwana Edouard Kabagema urakoze cyane kubera introduction dukoreye ndagushimye kandi ndagushuhuje wowe na Serge mudufasha ku buhanga bw'ibyuma ndasuhuza n'abo turi bufatanye ikiganiro aribo Ange na Mukabizeye na Emerine ubwo nizere ko wenda wenda namba tugashobora kuboneka cyangwa se na Naira wenda akaboneka uwabasha kuboneka nabwo yaza mbo ikindi ndasuhuza abanyarwanda bari mu Rwanda bari hanze yarwo abayoboke ba RNC no mu mashyaka ya P5 bose turabasuhuza abantu badukunda bakunda ikiganiro cyacu mu buryo bw'umwihariko turabashuhuje ubwo rero mbere ko twinjira mu kiganiro cyacu reka tubanze reka mbanze mbahe abo dufatanye mu kiganiro babanze babasuhuze reka mere kuri Mukabizeye Mukabizeye rero twumva Mukabizeye uratwumva cyangwa ntabwo ntaguhari ashobora katatwumva reka nje kwa Ange Ange uratwumva yalo awe Mukabizeye wa uratwumva noneho okay wafata ijambo ugasuza abatwumva Mukabizeye ijambo ni ryawe murakoze ndabasuhuje mwe muyobozi w'ikiganiro Kabagema nsuhuze abari ku buhanga bw'ibyuma Serge na Chantal ndasuhuza kandi abafatanya kiganiro ndasuhuza Ange ndasuhuza Munanaire ndanasuhuza Mbadukona ba Naira ntiba bari bwaze hanyuma hatashya abanyarwanda bose bakurikiriye radio n'abazatwumva n'abari bwatwumva uyu munsi murakoze mbasubiza ijambo urakoze reka tujye kwa Ange Ange ijambo ni ryawe uratwumva Ange Tabomba nangu mwanyumva
Turakumva neza cyane, ijambo ni ryawe. Murakoze, mbasuhuze muyobozi w'ikiganiro, nsuhuze Serge na Chantal ku buhanga bw'ibyuma, nsuhuze Madamu Mukabize, nsuhuze Madamu Munanaire, nsuhuze abaduteze amatwi n'azatega amatwi, nizera ko tugira ibiganiro byiza. Murakoze. Urakoze. Reka tujye kwa Emeline. Emeline, uratwumva? Ndabumva, namwe muranyumva? Oui, turakumva neza cyane, ijambo ni ryawe. Murakoze, nagira ngo mbasuhuze abo turi bufatanye mu kiganiro, nawe muyobozi w'ikiganiro ndagusuhuje. Ndasuhuza Serge na Chantal ku buhanga bw'ibyuma, ndasuhuza n'abanyarwanda bose baduteze amatwi. Murakoze. Urakoze. Hari Byiringiro yaba twumva? Batubwiye kuko nawe ashobora kuba hari. Byiringiro, uratwumva? Chantal, watubwiye ko Byiringiro ahari? Uramubona? Uracyamubona? Bo, ndumva Byiringiro ataboneka, ariko ubona turamwakira mu kiganiro nta kibazo. Uyu munsi rero ikiganiro cyacu cy'uyu munsi twakise ngo miliyari icumi z'amadolari zo kubaka centrale nucléaire Kagame ashaka ko abarusiya bamwubakira mu Rwanda, ayo mafaranga azava hehe? Impamvu twakise gutya nuko muzi ko ibihugu bya Afurika, abaperezida b'ibihugu bya Afurika benshi hafi ya bose bagiye kubona na perezida Putin w'Uburusiya, ngo bahurira ahitwa Isochi, ngo Uburusiya burashaka kusubirana umwanya bwahoranye muri Afurika mbere ya 90 ngire ngo ku gihe cy'abasovieti, ubwo turabisusengura mu kanya. Ariko Kagame we afitanye deal na Putin cyangwa se n'abarusiya, arashaka ko bamwubakira ngo centrale nucléaire, ashagura intwaro, birumvikana. Ariko cyane cyane iyi centrale nucléaire ashaka ko abarusiya bamwubakira ni ikintu gihenze cyane. Turareba amafaranga azayubaka azavahe, kuko ubundi Kagame imyenda imugeze mu ijosi, u Rwanda rufite imyenda igera mu ijosi. Aya mafaranga azavahe? Ibyo turabigira ingingo yacu ya kabiri. Ingingo yacu ya mbere turahera ku ngingo y'ubushize tutarangije, aho hari ingingo ivuga ko ngo muri 2030 ngo u Rwanda, ngo abanyarwanda bose bazaba bihaza mu biribwa. Ubushize twari twavuze yuko u Rwanda rwagiye rubeshya, cyangwa se abayobozi bamwe na bamwe bo mu Rwanda babeshya yuko ngo ikibazo cy'ibiribwa cyakemutse, cyane cyane minisitiri w'ubuhinzi. Turareba ibyo yagiye avuga. None turibwe ko batubeshye ko ikibazo cyakemutse, ko nta muntu ushonje mu Rwanda. None ibintu byo muri 2030 bijemo gute? Kandi baratubeshye ko nta kibazo cy'ibiribwa kigihari. Iyo ngingo niyo duheraho, kubera ko ubushize twari twayicumbitse, kubera ko twagize ibibazo bya tekinike, umuntu yanaprofita akabiseguraho, kubera ko ikigano cyacu cy'uburezi ntabwo cyarangiye, twagize ibibazo bya tekinike, murabyibuka. Nazo mpamvu nyine iyo ngingo tutabashije kuganiraho, ariyo turi buhereho. Ingingo ya gatatu dushobora kuganiraho, ariko sinzi niba turi bubone igihe, ni ikibazo cy'abana b'inzererezi ngo barimo gusabiriza ahitwa mu Bigogwe. Iki akaba ari ikibazo kitari mu Bigogwe honyine, ahubwo kiri mu Rwanda hose. Abana bataye ishuri, abana batoya b'imyaka 6-8 basabiriza mu muhanda batajya mu ishuri, cyangwa batigeze banarikandagiramo. Ni ikibazo gikomeye cyane, gikomereye u Rwanda, ariko tubona ko nta gikorwa, kubera ko ikibazo, impamvu nyamukuru zituma abana bata ishuri cyangwa ntibajye kwiga, cyangwa se n'abagiye kwiga bakarita bakagenda, ntabwo u Rwanda rushaka kuzireba mu maso ngo ruzemere. Izo mpamvu zibe zashakirwa ibisubizo, ni ikibazo kibi. Mbere yuko dutangira ingingo yacu y'uyu munsi, reka Ange abanze atuganire ku ngingo ishyushye y'uyu munsi. Ni ahantu umuntu w'umunyarwanda mu karere ka Ruhango, ngo ahantu hitwa Nyamagana, sinzi niba ari hafi y'icyuzi cy'Inyamagana, hari Nyanza, umuntu ngo bamutumye ibyangombwa byinshi cyane n'ibitabaho, mbega mu buryo buteye ubwoba. Reka Ange abanze atunyuriremo iyo nkuru, tuyumve mu ncamake. Mbega Ange, ijambo ni ryawe. Murakoze cyane muyobozi w'ikiganiro. Mu by'ukuri iyi nkuru ni inkuru navuga igaragaza imikorere, agatsiko ka FPR cyangwa se imigambi gafite ku Banyarwanda, kandi ntabwo ariho honyine bibaye, hari n'izindi ngero nyinshi cyane dufite zigenda ziva mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Ari nibyo biri mu nyigo ya gatatu by'abana b'inzererezi barimo
hariya birirwa mu mihanda mu masantre mu Rwanda kandi babesha leta itanga amaraporo k'abana bari kwiga ibyo nabyo biri mu byongeraho ni ibintu biri hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi nkuru iravuga ngo Ruhango Ndayambaje azitaba kagari yitwaje icyemezo cya mitiweli n'icy'akarima k'igikoni. Iyi ni inkuru yasohotse mu Museke uyu munsi, ariko iyi nkuru ikaba yabanje gusohoka no muri BBC mu gitondo cyangwa se ikaba yasohotse ejo hashize. Mu by'ukuri iravuga ngo ibaruwa umuyobozi w'akagari k'umurenge wa Ruhango isaba umuturage kwitwaza ibyangombwa bitandukanye birimo n'icyo kugira akarima k'igikoni no gutanga umusanzu ubwisungane mu kwivuza bita mitiweli. Ibaruwa yacicikanye ku mbuga nkoranyambaga yavugishije benshi batangarira ibyangombwa umuturage yasabwa kwitwaza. Gusa Minisitiri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yayamaganye yabihakanye ariko n'ubundi Leta ya Kigali ntakijya yemera. Ibaruwa yanditswe mu izina ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Nyamagana witwa Gahamanyi Natanael ituma ibyangombwa bitandukanye bitandatu umuturage witwa Ndayambaje. Muri byo harimo ibyakunze kuvugwa ko bitumwa abaturage ariko ntaho byanditse mu mategeko y'u Rwanda. N'ubundi bikorwa na FPR n'ahantu byanditse mu mategeko y'u Rwanda ibikorwa byose. Mu ibaruwa handitswe ngo Bwana Ndayambaje utuye mu mudugudu wa amudugudu n'abasize usabwa kwitaba buretse cyangwa tunabisoma ni leta ndayifite hasi usabwa kwitaba kagari ka Nyamagana kuwa kane tariki ya 24 z'ukwezi kwa 10 saa 2 witwaje ibi bikurikira: icya mbere mitiweli, icya kabiri ikarita y'umuganda, icya gatatu icyemezo cy'irondo, icya kane icyemezo cy'ubwiherero bwuzuye, icya gatanu icyemezo cy'uko ufite akarima k'igikoni, icya gatanu icyemezo cy'uko udakora cyangwa udacuruza ibiyobyabwenge. Asabwa no kujyana urupapuro rumuhamagaza n'ibyangombwa bimuranga. Uru rwandiko nk'uko umuyobozi yarwise benshi ku mbuga nkoranyambaga byasirikiye ku mbuga nkoranyambaga barwibajijeho cyane, umuntu wese warubonye yarwibajijeho cyane ndetse rugera no muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu irarwamagana ivuga ko akarere ka Ruhango kari bwite kuri iki kibazo. Byakunze kuvugwa ko hari abaturage bafungirwa kutugari kubera kudatanga imwe mu misanzu isabwa na leta harimo n'ubwisungane mu kwivuza cyangwa bagashyirwaho igitutu n'abayobozi mu nzego zibanze. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu kuri Twitter yanditse ngo ibyemezo nk'ibi ntibyemewe nta naho biteganya mu mategeko y'u Rwanda. Inyandiko ngenderwaho mu gutanga serivisi mu nzego zibanze kuko bibangamira bikanadindiza umuturage ukeneye serivisi. Mu by'ukuri ni naho ngaho bimeze, ariko ntago narangiza iki kintu navuze ko Minisiteri y'Ubuzima cyangwa na Minisitiri w'Ubuzima n'abo butegetsi bw'Igihugu yabeshye nk'uko n'ubundi FPR ibeshye ibintu byose. Ngiye kubaha ingero enye cyangwa se eshanu zitandukanye kugira ngo njye nkunda kuvuga ukuri nubwo nakuzira. Ntabwo ndajya mu wundi mwaka, ndaguma muri uyu mwaka no mu mezi ya vuba ahangaha. Ejo bundi hari umukecuru Rwamagana wariraga, umukecuru ufite imvi rwose z'uruyenzi wariraga yakubiswe na gitifu amaguru barayamanika, yakubiswe kubera atatanze mitiweli. Uwo muyegitifu baramwirukanye, nabonye n'abantu b'abastari mu Rwanda, abita abastari mu Rwanda bajya kumufata mu mugongo. Sitadire ko ibyo bintu ari ibintu biri mu butegetsi bwa Leta ya Kigali. Ikindi nanone mwabonye umubyeyi ucibwa amande kubera ko umwana atagiye ku ishuri, amande yari ifite kashe ya leta. Ibyo ntabwo umuyobozi w'inzego zo hasi abeshya, amabwiriza bakora nayo n'ibyo bahawe na FPR. Mwabonye abaturage baraswa mu mujyi wa Kigali bambitswe amapingu na polisi,
minisitiri w'ubutegetsi nta kinigeze abivugaho ni ukuvugana amabwiriza aba yatanzwe. Mwabonye ababyeyi bafungirwa mu bitaro babyaye kubera badafite mituweli, nta hantu byanditse mu mategeko y'u Rwanda. Minisitiri w'ubuzima yaravuze ngo ni uko baba bafite amafaranga bayakenyera bakanga kuyatanga, niyo mpamvu bafungirwa mu bitaro. Mwabonye abaturage mu majyaruguru mu karere ka Musanze bafunganwa n'amatungo yabo muri kasho, umuturage agafunganwa n'itungo amahene ngo kubera ko atatanze mituweli. Yari n'amabwiriza batanzwe na leta. Nkomaze no kuraba abana b'inzererezi ziri mu muhanda mu Rwanda, bakubwira ko abana bose ijana ku ijana bajya mu mashuri, nta mwana utajya mu ishuri n'umwe. Nyamara abana mu Rwanda bari mu nzererezi, nabyo ntabwo byanditse mu mategeko y'u Rwanda rukoreraho. Anyway, aka nkabaza minisitiri w'ubutegetsi icyo FPR ikora cyanditse mu mategeko cyangwa icyo yubahiriza cyanditse mu mategeko ni ikihe? Mu by'ukuri abanyarwanda bafite akaga gakomeye n'ibitazaza biri imbere. Bo naho nahamagara ikimara kose. Urakoze Ange. Nanjye kwiyosoje ndavuga akantu gato cyane, nanjye nabaza Professeur Shyaka ibyo leta kwima abaturage muri Baninyahe ingurane z'amafaranga bagashaka kwimurira mu mazu yabo ya FPR yubatse ku ngufu, byo hari aho byanditse mu mategeko? Ikindi nge nabaza gitoya ni ibintu uriya guverineri Gatabazi yavuze ngo abaturage ngo basa nabi ngo bambaye ibyashi ngo ntabwo bazajya ngo bakirwa mu biro bya leta. Ibyo bintu yavuze byo hari aho byareka biteganywa mu mategeko ko umuntu ukemye cyangwa se umuntu usa nabi atakirwa mu biro bya leta, ko hari icyo bamutwaye se? Reka nkomereze ubwo, reka ndekere aho ngaho iyo suje ndayirangije. Reka njye kwa Emery nawe agerageze wenda nawe avuge makeya kuri iyi suje kugira ngo tujye ku zindi suje. Ijambo ryawe Emery. Halo Emery, uratwumva? Halo Emery, uratwumva? Bo reka njye kwa Mukabize noneho. Mukabize uratwumva? Winda bumva Emery ngo nako Mukabize wafata ijambo no Emery turamusubiraho nyuma. Nakoze kumpa ijambo. Nashakaga kuvuga kuri iyi baruwa Anja amaze kuvugaho. Ibi bintu n'agahumamunwa biteye isoni n'agahinda kubona leta ya FPR yafashe igihugu bavuga yuko ngo baje ngo gukorera abaturage baje mbese ngo bazanye amahoro. Ibintu byose biri muri devise ya FPR uko byanditse, mbese wabinyereraho ukagwa mu mategeko yabo, ariko nta kintu na kimwe bashyize mu bikorwa mpaka kugezaho abantu bose bavuga bati ntacyo twarwaniye, nta kintu na kimwe ayo mahoro twaje turwanira, tuzi ko tuje mu gihugu cyacu gakondo tukakibamo gitemba amata n'ubuki. Ariko abantu bose bakavuga bati aho gutemba amata n'ubuki gitemba amaraso n'amarira. Rero bakigera mu Rwanda bavuze yuko ngo umuganda ngo ari agahato. Umuganda baravuga ngo ibyo byari byo ku gitugu cya Habyarimana, banga gukora imiganda. Ndetse ku buryo muri za 95 muri bya binyoma byabo bavugaga ngo bari ngo muri programu yo gutegura ibisasu, baboneyeho kurya amafaranga menshi y'ibihugu bibafasha, bavuga ngo hari ibisasu byinshi ngo biri ngo bigiye bitabya ahantu, naho barashaka kugira ngo babone imfashanyo bishyirire mu mifuka. Ariko icyo gihe byabaye imihanda yarasibamye, ahantu hari inzira nyabagendwa harabaye ibigunda. Kubera iki? Kubera ko nta muhanda nta bintu by'imiganda yakorwaga. Mbese kugeza ubwo baje kubona yuko bibeshye ikintu cy'umuganda bakigaruraho. Barangije rero nibaza mu by'ukuri ibyo byose babeshyaga bavuga ngo umuganda ngo ni agahato ngo ni uburetwa. Ubu rero noneho nkibaza ari iki? Kugeza ubwo umuturage ajya guhabwa serivisi ari uko afite iyo karita y'umuganda, ukibaza bikakuyobera. Ikindi navuga mbabarire, hari ibintu byinshi. Ejo bundi twabonye abantu bagira gutya bagatanga amakuru. Uyu muturage rwose
watumwe iyi karita bamubwira ngo agomba ngo kwitaba warangiza ukabona yuko hari n'ikintu cyanyuma kivuga ngo icyemezo kigaragaza yuko ngo adacuruza ibiyobyabwenge ubwo kubicuruza no kutabicuruza no kutabinywa nabyo birimo ariko ibi bintu mu birebe neza ni ibintu bigaragaza ko mu Rwanda babaswe n'ibiyobyabwenge hari inkuru iherutse gucaho mu gihe ivuga ko abantu 200,000 mu gihugu barwaye mu mutwe kubera kunywa ibiyobyabwenge ariko nanone ibyo ndabifatanya nuko so kunywa ibiyobyabwenge gusa ahubwo hari na polisi nabo badaso nabo abitwa ngo inkeragutabara bahora ku muturage ngaho yatetse iki yagiye he yanyweye iki bakamucungisha ijisho mu mwana agacunga nyina agacunga umwana isa agacunga umukozi agacunga sebuja ku buryo abantu bose babaye ibikange n'abatanywa ibiyobyabwenge nabo basigaye imitwe ihagaze ku majosi abantu ntabwo bakiri abantu mu Rwanda babaye ibikange noneho rero kubera no kugira iyo nzara kubera kugira kutagira ikintu bakora ngo kibagirire akamaro kubera bababujije mu mashyi bakababuza mu mudiho nawe se abantu badahinga ngo uvuge uti ndahinze niba uri umuhinzi ugenda uhinga nurangiza ubuzi yuko aho ubite imbuto ejo hazamera ukajya kubagara niba ari ibyo bishyimbo ukabagara uvanamo umushogoro ukagenda ukabuteka abantu bahinga igihingwa kimwe ayo mabobere wasoromaho wasoroma se ibyibabi by'ibobere ukajyana guha abana ibyo byose rero mvuga ni ikintu kitwa ibiyobyabwenge n'ikintu kitwa gukandamiza abaturage bahora babahoza himbunda urebe mu mujyi wa Kigali kandi si naho gusa cyakenda zipfa kugera ugasanga ahantu hose hari bya bimodoka bya bindi byitwa za tatazi zurirwa abantu ukajya kubona ukabona barayuriye baragiye ahantu hose ngo bari gucunga umutekano kibaza icyo gihugu kuva muri 90 abantu bambaye bote abantu bakaza bakafata igihugu kuva 94 kugeza saha y'imagingo ya abo bantu bahora bambaye iyo myenda ya uniforme barazira iki koko abo baturage se babo bahora buri gihe nta munsi w'ubusa batabona umuntu w'umusirikare cyangwa umupolisi bahagaze hejuru ibyo nabyo murumva ari wa mutekano se murumva ari bwo busugire bw'igihugu cyacu barangiza bakavuga ngo babahaye ibikombe ngo by'imiyoborere myiza ngewe kuva nagera mu Burayi nta hantu namwe nari nabona umusirikare usibye kubona ngo habaye bya bindi bya parade bagenda bagakora ibintu byo kwibuka iminsi mikuru yabo babonyeho ubwigenge cyangwa iki ariko iwacu utarabuka gatoya ngaho munsi y'urugo ngaho no kuri toilette ngaho na hehe nguwo umupolisi nguwo umusirikare nguwo daso bose bitwaje imbunda ibingibi rero na gahomamunwa ni ibigaragaza yuko turi mu gitugu cya kindi kirenze ukwemera ngaho rero abakubitwa abaraswa ku manywa y'ihangu bo sinavuga noneho ugasanga sinabona n'ukuntu mbivuga ikindi kintu nshaka kuvuga ahangaha nuko aba bana nanone b'inzererezi ujya kubona ukabona hirya no hino igitumye bazerera n'ukubera iki se nuko inzara yateye ahantu hose harafunze nta kintu na kimwe umuntu yikorera ariko bajya kubeshya bakavuga ugasanga barafata inkuru bakashyiraho ngaho kugira ngo bayobyubure ari bw'abantu n'ushaka gutekereza yuko atariye ushaka gutekereza akantu yakora kamuteza imbere ugasanga barazana ngo umuntu ngo yarongoye ngo umugore ngo warusha imyaka ngo umurusha imyaka ngo icya kabiri ugasanga barazani ngo Magufuli ngo arwaye umutima kubera ko yahagaze akavuga ati iki gihugu cyacu nta muntu n'umwe ushobora kuza kugikiniraho barangiza bakajya guterateranya ejo bundi ntibanditse inkuru bavuga ngo Magufuli ngo yarwaye umutima ngo yagiye kuvurizwa ngo mu Budage abantu b'abanyamakuru
kubera ko tuzi ko ntatangazamakuru ribi wacu ugasanga barafasha ibintu byose leta babwira ngo nibandike bagahangara igihugu cy'igituranyi bakavuga ibintu nk'ibyo ngibyo ariko Magufuli nawe yarabanyomoje ajya kurahiza abaministri yari bari basimbuye abandi kugira ngo bivaho ngaho none rero umuyobozi w'ikiganiro ibintu by'iwacu barafata bagacunda bata nkufata nk'umwana uri mu mwicungo ntabwo bazi nabo iyo bijya niyo bigana kuko hari nk'igihe wa mugane n'umwana ajya mu mwicungo agahura wenda n'undi ugiye kumucunga akamucunga atabashije gutekereza akaba yamucunga umwana akava mu mwicungo akitura hasi ibyo wacu naho niko bimeze baracunda bata ariko isaha na saha izagera nibirangiza bisandare reka rero nkizinge mu magambo mbasubize ijambo murakoze urakoze mukabizeye reka mpe ijambo Emeline noneho twumva murakoze ndabumva ye nawe magambo ahinye wavuga igitekerezo cyawe kuri riya barwaye Emeline sinto navuga cyo kuri riya barwa rero ni ibintu bitangaje ariko buretse ko bigera muri leta nyine ugasanga barabyihakanye barimo baravuga ngo reka da ngo ntabwo aribo babikoze ugasanga barimo baranabyamagana ariko ubundi muri leta niko bimera nta kintu mu gihugu ushobora kujya gusaba murabizi mu minsi yashize Gatabazi ubwe yarabyivugiye aravuga ngo umuturage uzajya ubasa nabi ngo nta serivisi nimwe azigera ahabwa kuba rero no muturage bamutumye ingi ahubwo batabimutumye ntabwo yabagize ubundi abandi baraza bakabafatira no mu mago hari abo bafatira mu mihanda avuye guhinga avuye kugira gute bakamubwira batizana ibi n'ibi mwabonye aho abaturage ngo bameshesha imyenda ni ibiza byiyongera kuri iyi letre ni ibintu bigaragaza ibintu tumaze iminsi twirirwa tuvuga murabizi ko twirirwa tubivuga ariko iki ni ikimenyetso noneho kiba kigaragaza ibintu twirirwa tubabwira duti mu Rwanda nta muntu ubona serivisi ataratanze mituweli ibyo ngibyo turabibabwira abantu bakagira ngo ni ukubeshya ngo mwirirwa ku maradiyo ngo murimo kubeshya murimo kugera gute ariko noneho iki ni ikimenyetso cy'uko noneho babyiboneye ibyo by'uturima tw'igikoni ibiriya bintu byose by'umuganda n'ibiki byose ibyo ni ibintu umuturage wo mu Rwanda mwigiye no gusaba n'amapasiporo n'ibiki byose ibyo bintu ugomba noneho iyo udatanze ahubwo ntabwo ikarita y'itora bayishyizemo ubundi bashyiramo n'ikarita y'itora iyo utatoye ni ikibazo cyiyongera mu bindi ngo kandi gutora ni uburenganzira bw'umuntu ushobora kugenda ushobora kudatora kubera ko muri abo bakandida bose ubona ntawe wishimiye gutora ariko ni ikintu nyine gitangaje kuba udafite ngo ikarita y'itora nta kintu na kimwe ushobora kubona nabyo bibagiwe kubyongeraho ni ukuvuga ko rero ibintu twirirwa tuvuga twirirwa tubwira abaturage noneho barimo baragenda babyibonera bagenda babibwirwa bagenda noneho babyigaragariza bo ubwabo babigaragaza babishyira ku mugaragaro navuga ngo uko inkende igenda yurira igiti niko igenda igaragaza ubwambure bwayo navuga rero ngo na leta y'u Rwanda ibintu barimo kugenda bakora bariya bayobozi nakubwiye ngo umuyobozi w'akagari ntabwo ari umuntu utarize ntabwo ushobora kujyamo nibura udafite niveau ya secondaire nibura niveau ya secondaire ukibaza rero ntabwo uyu muntu wabyanditse ari umuswa na nubwo ari ukundi kuntu yabigize ni umuntu ujijutse ni umuntu uzi ubwenge nta mabwiriza baba barahawe ibi rero ni ugupenereza abaturage niba utaratanze mitiweli aho ni hahandi ngo niba utaratanze mitiweli kandi wenda nta bushobozi ufite ariko nyine ugasanga barimo baragupenereza bati ugomba gutanga mitiweli kugira ngo ugire gutya na gutya ni ibintu rero bigize ubundi iyo ugiye kwitaba ujyana irangamuntu yawe iriho amazina yawe kugira ngo bakumenye nta n'ikindi kintu uba wemerewe kujyana ariko ndebera bamutumiza ibi bintu byose ni ibintu rero n'ahandi hose no mu maserivisi natwe hano hose tujya gushaka amaserivisi iyo ugiyeyo ujyana identite yawe warangiza ukajyana na convocation baguhaye ni ibyo ngibyo biba bihagije ariko ibibera mu Rwanda buriya wa mugani wa Rusagara ngo ni banana republic mbese uko yakabivuze ni ibyo ngibyo ni mu rutoki ni mu bishokoro nta kintu na kimwe kibayo giciye mu buryo buri wese arabyuka agahimba ibye ngira ngo mwumvishije na mu minsi yashize hari na wawo ntibigeze guca ibihumbi bibiri ngo kubera ko atazi gusoma ni ibintu buri wese abyuka agakora mbese ibintu bibera muri rura Rwanda ni agahomamunwa ariko nabwira abaturage ngo noneho bari bakwiye kureba hari n'indi nkuru nabonye sinzi wenda niba turi buyigirereho y'abantu y'abadaso
ngo bagiye bajya Nyabugogo ngo bafata ibicuruzwa byabantu byose byari biri ku mabaraza. Noneho babajije umugabo wa Rwanda Revenue ati rwose ati baramugaza bati bari abaturage nibaza kwishyura n'amande bazabona gute ibicuruzwa byabo. Yose ikintu asubiza ngo babikoze mu kavuyo ngo bagombaga kugenda babarura ibyo buri wese bamutwari ariko ntago ariko babikora hariyo ni muri ni leta ntazi ukuntu imeze buri wese arabyuka ati ngewe nzakwica buri wese ati ngewe wowe ufite umwanda wowe ugize gute ariko nabwira abaturage ngo n'abanyarwanda bariho batwumva bakavuga ngo bagomba kurwanya ingoma impaka ivuyeho kuko ibintu yazanye mu Rwanda nagahuma mu baraza bagatwara ibicuruzwa by'umuntu baraza bagafata umuntu bakafunga bamwe ngo baburi ibirengero ngo kandi bagize ni ibintu nyine bitangaje mu Rwanda ibintu bihabera kintu navuga kuri iretire ahubwo bongereho n'ibindi rwose ndabona ahubwo banditse bikeya kubyo bajyaga bandika kubyo basaba ndumva bakongeraho n'ibindi ariko abanyarwanda bagomba guca kenge bakabenya ko iyi leta ntabwo yashije kubakiza ntabwo yashije kubarengera ahubwo abanyarwanda bakagomye kumenya ko ari leta ibadindiza ibasubiza hasi idashaka ko babaho idasa nta kintu na kimwe ishakira umunyarwanda ahubwo bo barashaka kwidwa bigaragaza bifotoza bazerera nibyo ngibyo bagamije nta kindi bagamije ku muturage ahubwo no gupenaliza umuturage kugira ngo abanze yishyuruzwa kwa mitiwere umutekano ibiki byose nibyo ngibyo bishakira ndumva ari cyo navuga murakoze urakoze iyi barwayibutsa ya historia yawama baba polisi baba babazayirwa ngo bakaga umuntu ruswa afite ibyangombwa byose abifite baburuko babigenza no kamwaka karite ya batemi batizana karite y'umubatizo akayibura no bakamwaka ruswa donc u Rwanda ruri hariya rwifitiye abantu baramutse barakwijunditse bagushaka ntibabura aho bakubonera kubera ko baka ibintu byinshi tero maka ibintu byakanusha baka ntushora byose kuzabibona tushora kuzabibona byinshi cyane nuba ko rero umuntu uri hariya baramutse batagushaka ufitanye ibibazo nabo ntabwo bazabakamana ntiwazatera icumunguri igihe ntibishoboka kubera ko bajya bakwaka ibintu uti ikindi agifite batizana n'ikindi ikindi agifite zana n'ikintu nuko niwe n'ibintu bitarangira icya kabiri uriya muntu bishe waburi birengero Boniface twagira Imana uriya wo muri FDU bigeze kuvuga ba Boniface kera bati leta ya FPR ihoza abaturage ku nkeke iki gihe bashaka gusobanura impamvu abaturage bashonje noneho barisobanura bati iya leta ihoza abaturage ku nkeke ntituma bahumeka ibaka ibintu byinshi ntituma babasha kugira icyo bikorera birebe no guhoza abantu ku nkeke no guhoza abantu ku nkeke umva rero ko iya leta ntabwo ari leta yoroshye ntabwo ibana neza abaturage ibahoza ku kunyeke wa mugani wa Boniface twagira Imana ntabwo ari leta ubundi leta yagombye kuva hamfite urabona ko bira bintu bakorera abaturage ntabwo ari bintu ntabwo ari leta ntabwo ari leta mwajya n'abanyamahanga wajya ngo nabakoro n'ibyo wenda abakoro ni babiri bakaga abanyarwanda kera cyangwa se abakoro ni b'abafaransa bakaga iyo ngiyo bategekaga bategeka gikoroni urebye bo reka tujye ku nyingo yacu ya kabiri yego yego Ange magambo make hari aba hari kintu nibutse none ahangaha hari aba mwanditse ngo agomba gutanga ngagomba kujyana icyemezo cyerekana ko afite ubwiherero bwujuje ibyangombwa nibuka ejo bundi iriya nkuru yasohotse kuri bari abantu bakorera Inyabugogo hariya ku mashyirahamwe wabonye ko abantu ngo basigaye bakoresha utudobo kubera ko nafyafe bituma mu tudobo bakananyara mu tudobo no mu mabase kubera ko inyubako FPR yabahaye ni inyubako itagira ubwiherero nkavuga ati burahari ko bwarapfuye Ange nari ari ama centre ari amazu manini y'ama etage arimo amaduka menshi ngo za ubwiherero bwarapfuye ariko bwari buhari bwarapfuye kandi iyo nkuru barayemenyera ko ntibanahafunze ariko abaturage barimo kubatera ibibazo kandi aho hantu hakorera abantu benshi harimo ububari harimo za sarodo kwa file nta bwiherero buhari bwarapfuye kandi hahurira abantu benshi ariko ntabwo bigeze bahafunga ariko abaturage barimo kubagora komeza Ange urakoze cyane ni bya bintu nkubwira ngo bya nyirarureshwa byo muri leta ya Kigali abantu batanga isoko akaba ari nabo baryubaka buriya bwiherero
nge yego bigaragara ko hari ibyumba bagiye bashyiramo by'ubwiherero, ariko ntabwo wavuga ko ufite ubwiherero. Inzu yubatswe nshyashya ifite ama etage agera kuri ane cyangwa atanu, wamara kuyikoresha igihe gitoya ubwiherero niha inzu zose ntihagire n'ahantu hari ubwiherero bukora bwazibye, ubwo usavuga ko iyo nzu bayishyizemo ubwiherero. Kandi kumubaza ikibazo, ahantu hahurira abantu barenze nibuze ibihumbi magana mu mujyi wa Kigali ku munsi, nibuze abantu bawinjiramo Nyabugogo bavuye mu ntara n'abantu barenga miliyoni, ahantu hahurira abantu miliyoni n'ahantu ugomba gushyira imbaraga zikomeye cyane ku bintu birebana n'isuku n'ubwiherero. None ukambwira ngo leta ubwiherero bakoze burapfuye, umunsi wa mbere urashize abantu bakoresheje utudobo, umunsi wa kabiri urashize, umunsi wa gatatu, umunsi wa kane, wa gatanu, wa gatandatu, ubwo se mu by'ukuri icyo gihugu kiba gifite leta? Barangiza bagafata umuturage iwe bakamwaka icyemezo kugira ngo bagaragaze ko afite ubwiherero bwiza, mu gihe leta idashobora guha ubwisanzure abaturage bari gutanga amafaranga yabo mu nyubako za leta. Kandi burya mubwiza ukuri, niba hari ikintu cya mbere cy'ibanze umuntu agomba guhabwa, ni ukugira ngo igihe ushatse kujya ku bwiherero, icyo ushatse gukora umuriro hari, icyo ushatse kudegaza, ugomba kugikora ahantu hafite isuku, ahantu ufite intimite, navuga ngo ukisuka ngo ahantu navuga ngo ufite kwifureba guhagije. Ariko ukansobanura ngo leta nisho tuwarete inyubako yose ikorerwamo n'abantu barenga ibihumbi icumi, cumi na bitanu, makumyabiri, ubwiherero bugapfa leta ntigire icyo ibivugaho? None se bagombye kuba bavuga bati n'izindi serivisi zose zigahagarara, serivisi de jeune publique ikaza igakemura icyo kibazo, bakanadeploye amatuwarete ariya abantu badepurasa akaba ari gukoreshwa? Ariko ushobora kunsobanura aho kugira ngo umuntu ukora mu nzu, umuntu ucuruza, umuntu uje kugura, ubuse yajya kwihagarika mu kadobo, n'ukurikira akajya mu kadobo, uw'igihumbi akajya mu kadobo? Anje biye kuvuna cyane ariya mazu nayo abantu bakomeye. Anje abantu batse biriya bizu ni abantu bakomeye, ntabwo wabona ubahana. Ikindi anje uribuka no muri ministeri hari inzu bigeze kwerekana irimo ministeri eshatu, ikoreramo ministeri eshatu, yego za minima sinzi donko, ariko nayo tuwarete zari zarapfuye bajya kwituma, abantu basohoka bakajya kwituma mu zindi hanze, inzu zarazanye n'imitungo kandi batarenze bakajya gufunga amaresitora, barya mu Muhima, mu Kajagari, mu Gakinjiro bajya gufunga amaresitora ngo nta tuwarete bafite, nta bintu by'ubuziranenge bihari, iki byose kandi ministeri ubwayo nta tuwarete ifite. Urumva rero ibyihorebyo ntabwo wabitindaho, cya gihugu ni banana repubulika, wa mugani wa Rusagara, urumva nta kigenda hari, urumva? Komeza, hari ikindi gitekerezo wari ufite Ange? Nta, mwakomereza aho sava. Donko reka njye kuri ya ngingo ya kangahe ya iriya tutavuze ubushize, ntabwo wenda turi buyitindeho, ufite agatekerezo gato yagira icyo abivugaho gusa, ariko ngiye ikintu cyantangaje muzi neza ko reka nyibasomere. Minisitiri w'Ubuhinzi Gerardine Mukeshimana muri Mutarama 2019 yadutangarizaga ko Abanyarwanda, ko umunyarwanda umwe n'ibice birindwi ku ijana gusa ariwe ufite ikibazo cyo kubona ibiribwa bibagoye. Donko aba umuntu umwe n'ibice birindwi ku ijana, abantu batageze kuri babiri ku ijana ngo nibo bafite ibibazo byo kubona ibiribwa bibagoye. Ibyo wabisoma mu gihe ko mu cyo kuri 2024 z'ukwa mbere 2019 muri Werurwe 2019 umuminisitiri Gerardine Mukeshimana arongera adutangariza ko ngo nta mpamvu yo gutumiza ibiribwa hanze, kuko ngo nta cyuho cy'ibiribwa kiri mu Rwanda. Ibyo wasoma mu mvaho nshya yo kuri 19 zwa gatatu 2019. Ibyo ngibyo yabivuze bavuye ngira ngo bavuye mu mwiherero, aho bavugaga ko ibiribwa byo mu Rwanda bihenze, ubwo byari bitewe n'uko nyine ibiribwa by'i Bugande bitakiza mu Rwanda kubera nyine bafunze umupaka, bagira ibibazo, bavuga bati ibiribwa byo mu Rwanda birahenze,
biva hanze biza bihendutse biza miceri za Pakistani biva muri Tanzania bahe byose biza bihendutse kurusha ibyo mu Rwanda biba ikibazo noneho uyu mudamu rero utegeka Minagri aravuga ati nta kibazo kibiribwa kiri mu Rwanda ngo nta cyo kibiribwa kiri mu Rwanda nuko uvuga ngo nta mpamvu yo kujya gutumiza ibiribwa hanze kubera ko ibiri mu Rwanda ngo birahagize mu kibazo gihari cyo mu Rwanda ngo nuko ngo umusaruro ngo upfa ngo nibawufate neza ngo umusaruro utakara utakara wose ntuboneke igice kimwe cy'umusaruro kikononekara bo ubwo rero niba uyu mudamu yaratubwiye ko nta cyo kibiribwa kiri mu Rwanda numva ko ibiribwa u Rwanda umusaruro u Rwanda rufite uhagize u Rwanda n'abanyarwanda ntabwo bakeneye kuvana ibiribwa hanze bo u Rwanda rurihagije mu biribwa nicyo yadusobanuriye kuko rero namaze kutubwira ko umuntu umwe kwijana gusa ariwe ufite ikibazo cy'ibiribwa donc ngo ariwe ubona ikibazo cy'ibiribwa bimugoye abandi nta kibazo bo ubwo nduvuga ko ikibazo cy'ibiribwa cyakinyutse muri rusange nibyo yashaka gusobanura none ejo bundi kuri 16 ngira ngo zo kwa 2019 wa munsi umuryango w'abibumbye wita ku biribwa uriya mudamu baronje baravuga ngo ibinyamakuru byinshi byo mu Rwanda byaravuze ngo hatangajwe ko ngo u Rwanda ngo muri 2030 ngo abanyarwanda bose bazaba bihagize mu biribwa urabona ko harimo ikintu cyo kuvuguruzanya batwe muri 2019 baratwereka ko ibiribwa bihagije nta cyo kibiribwa kiri mu Rwanda abanyarwanda bose bameze neza umuntu umwe gusa n'ufite ikibazo cy'ibiribwa ariko barangiza bakatubwira ati muri 2030 niho abanyarwanda bazaba bihagije bazaba bihagize mu biribwa urumva rero ko nuko afite no kuvuga ko ibyo batubwiye byose batubeshye ndoko nukoreka ko ari kinyuma batubwiye manako ari kinyuma ibintu bavuze byose baratubeshyaga kuko ko baravuga ko muri kugeza muri 2030 abantu bazaba batarabasha kwibaza mu biribwa donc rero nukuvuga ngo baratubeshye ibi bintu rero akaba ari ikinyuma gikomeye kandi umuntana bivuze amagambo makeya murabona ko politiki ya FPR mu buhinzi ntabwo ishobora gutuma ibiryo bihinduka kugira ngo abantu bose babashe kubyigondera ndabona umuntu yakwibaza ati abantu mu Rwanda ubu ngubu ko ibintu bimeze ni bande barya ibyo bihingiye cyangwa se ni bande n'abantu bangahe bakenera kurya ari uko bagiye guhaha muzi neza ko politiki ya FPR ivuga ngo muhinga igihingwa kimwe muzagurishe ibindi muzabihaha ku masoko ubwo niyo politiki ya FPR mu rusange ubwo ni ukuvuga ngo abanyarwanda benshi barenga 70% barya ruko bagiye guhaha kubera ko iya politiki ivuga ngo muhinge igihingwa kimwe noneho ibindi ibyo mutahinze muzabihaha ku masoko mumaze kugurisha ibyo mwahinze ni ukuvuga ko abantu bose benshi bahaha ku masoko kandi ibihingwa ibiribwa ku masoko birahenda cyane mwumvise ejo bundi umuntu wavugaga ati kugira ngo umudamu wavugaga ati kugira ngo mbashe kugura ibiryo birimo indyo birimo intungamubiri zuzuye mbega indyo yuzuye kwa ati ngomba guhahisha 5,000 ku munsi ubwo wa mubare ugasanga agomba gutungwa n'amafaranga 150,000 ku kwezi niba aramutse ahashye ibiryo mbega bifatika birimo indyo yuzuye kwa birimo intungamubiri umva rero amafaranga 150,000 ku kwezi ntabwo ari abantu benshi bayabona ejo bundi muri iyi nkuru muri iyi nkuru batwandikiye kuri 16 z'ukwa 10 kuri umunsi w'umukuru w'ibiri hari n'umuntu wanditse inkuru avuga ko ngo mange babita ngo kira ni mange mu kinyarwanda bayita ngo iki imyembe umwembe umwe ugura amafaranga 400 kandi mwibuke neza cyakegeranyo baduhaye umwaka ushize cy'umwaka 12 kitubwira ko hari abantu 52 ubateranyije bose 38 n'abari 16 bose ubateranyije ukabona 54% kwijana babona amafaranga bindiza amafaranga ku munsi ari munsi ya 440 ku munsi donc abantu 50 numva ni miliyoni nyinshi cyane zirenga 6 bindiza ku munsi amafaranga ari munsi ya 440 ku munsi kandi umwembe ugura amafaranga 400 ibyo babihize muri iyi nkuru y'ejo bundi bavuga ko umwembe ugura amafaranga 400 burumva rero ko cyangwa bavuga ngo abantu babiri ngo umugore n'umugabo bagiye gukora abanyakabyizi batahana 1,500 niba umwembe ugura amafaranga 400 ubusumba niba bafite abana bazabaho gute urumva rero ko ni ibintu biteye ubwoba ibiribwa birahenze cyane ku isoko nta mafaranga ahari
akaba ari nazo mpamvu abantu nyine batabasha guhaha kubera ko ibiryo bibahenda umuntu rero uza kuvuga ngo abanyarwanda ngo bari hagize mu biribwa arabeshya no kuvuga ngo bazaba bihagize mu biribwa mu 30 natwereka ukuntu ahubwo leta ikintu izakora kugira ngo ubasha ubuguzi bw'abaturage bwiyongere no babashe kwigondera ibiribwa biri ku isoko cyangwa se igahunda izaba gahunda politike leta izakora kugira ngo nibura ibiciro by'ibiribwa biringanire na nubasha ubuguzi bw'abaturage aho ngaho ni ikibazo kiri gikomeye cyane kubera ko abahaha ni benshi kandi kubera politike mbi y'ubuhinzi ya leta ikindi umuntu yanavuga nuko igituma impamvu ituma ibiribwa bihenda ku masoko abanyarwanda bavuga ko kubera kwiharira umusaruro kubera ko byose biza byose mwabonye nka igihe cy'ibirayi ya krize y'ibirayi mwabonye ko leta iha ibirayi byose bihingwa mu majyaruguru babiha abantu umuntu umwe isosiyete imwe ngo ari bicuruza tegeza kuvata umusaruro wose w'ibirayi mu Rwanda ukawuha umuntu umwe ngo ari ubucuruza cyangwa se sosiyete imwe ukabona bamanuye abasirikare bamanuye badaso bose ngo atakagira ikirayi kijya ku ruhande kubera ko uwo muntu ufite monopole yo gucuruza ibyo birayi agomba kwibona byose umva rero na soya n'umuceri n'ibigori byose monopole iri mu bantu bakeya ba FPR bikubira uwo musaruro wose bakavuga rero ko iyo umuntu afite umusaruro niwe udigita ibiciro ku masoko abanyarwanda bavuga ko kubera kwikubira ubwo buryo kwikubira umusaruro wose biri mu bituma umusaruro wo mu Rwanda uhenda umva iyo ni politike mbi cyane yazanywe na FPR yo kwikubira umusaruro wose bigatuma ibiciro ku masoko bihenda iyo ni politike mbi numva ni byinshi cyane bihaba n'imisoro n'umusoro w'ubutaka daboro ejo bundi bari mu mwiherero bavuga ko umusoro w'ubutaka utuma umuceri uhenda n'urugero rufatika batanze ariko mu minsi itaha mu minsi iri imbere nta ibi umusoro w'ubutaka numara kugira impact ikomeye cyane umaze gusakara ahantu hose ibiciro by'ibiribwa bizahenda kubera ko umuturage namara gusarura azajya nakarikira umusoro w'ubutaka yatanze nawo agomba kugaruza mu musaruro we nawo agomba kubara n'iriya misanzu FPR bafata umusanzu w'amarondo umusanzu wa farije umusanzu wo kugira gute ibyo bintu byose iriya misanzu n'imisoro baca abaturage ari umuturage uzi kubara neza byose yabikarikira akabishyira mu musaruro we noneho akajya kugurisha ahenda ase ntago ari guhenda kugira ngo abashe kugaruza iyo imisoro n'imisanzu bamuciye byose donko abashe kubigaruza agomba kuzamura igiciro cy'umusaruro ni ukuvuga ko mu minsi iri imbere nta ibiciro by'ibiribwa bizahenda kurushaho kubera daboro umusoro w'ubutaka wo watangiye no kugira ingaruka ku giciro cy'umuceri ibyo twarabibonye kandi n'ibindi byose bizagenda bihenda nyine kubera ko abahinga bagomba mu giciro cy'umusaruro wabo bagomba no gushyiramo uwo musoro w'ubutaka wumva ko ibintu bizagenda bihenda kandi mu karere mu bindi bihugu duturanye nta musoro w'ubutaka uhari urumva ko rero ibyo bakorane bafite politike mbi iza ituma ibiciro by'ibiribwa bizamuka nta heza hari imbere nta umuntu yabona ahubwo inzara izagenda irushaho gukomera kubera ko politika ya FPR mu byerekeye ubuhinzi mu byerekeye ubucuruzi bw'ibiribwa mu byerekeye monopole y'ibiribwa monopole y'umusaruro byose ni ibintu bituma ibiciro bizagenda birushaho guhenda reka ndekereho ngo ramwe mu gihe cyo mubivugaho reka mere kuri Andre jamu ni ryawe murakoze cyane mu by'ukuri hari ikintu tugomba kumenya twese nk'abanyarwanda uyu munsi wa none ibintu abantu bageze aka gatsiko ka FPR babeshya abanyarwanda tuzi twese nuko igihugu cyacu ari igihugu kirumbuka ari igihugu gihorana imvura kurenza n'ibindi bihugu byinshi ku isi ariko kabone n'abanyarwanda kugeza uyu munsi baracyafite inzara kandi nakomeye ndetse n'abanyarwanda batashobaga no gutekereza ko izongera kubaho none ukabona aba bantu bizita ngo ni impuguke mu bintu birebana n'ubuhinzi bakajyaho bakavuga ibintu bidafite 12 babeshya abanyarwanda navuga ngo umunyarwanda wese ahari akagombye kubura amaso akavuga ati ese aba bantu baradukunda mu by'ukuri cyangwa baratwanga
no kugira ngo baturimbure ibi nanone rero nkabihuza n'iri ngingo ya gatatu wavuze nabyo ndaza kubihuza abantu babone mu byukuri ko leta y'u Rwanda iyowe na Paul Kagame ihagaze reba mu mibereho y'abanyarwanda ubuhinzi ni ikintu cyatejeje imbere abanyarwanda kandi ni ikintu cyatumaga abanyarwanda babaho bafite ubuzira ubuzima buzira umuze kandi bakabaho bibeshejeho ntawe usabiriza ndetse n'abanyarwanda ntago bagiraga ikintu cy'ukwesi cy'ubwesikoro ibintu byo kubeshya ibintu byose uri kubona by'inzaduka biri kwa mu Rwanda ni ukubera ko abanyarwanda nta kintu bafite mu rugo ni ukubera ko nta munyarwanda wizeye ko ariho uyu munsi cyangwa se azaba hejo ahubwo abanyarwanda basigaye barabaye mpemuke ndamuke kubera ko FPR hari ikintu kibanze yibeshye kwishyura ukwizana k'umunyarwanda bituruka kuba hari umusaruro uhagije mu gihugu buri rugo rukaba rufite icyo bahunitse mu kigega niba nta kintu umuntu afite mu kigega atangira gukarikira imibare y'ukuntu azabaho niba dufite igihugu nk'u Rwanda gifite ubuyobozi bwose bwubatse gifite umutekano ntago navuga ko ari igihugu kiri mu ntambara buretse ko abayobozi bagifite ari bo bagishyira mu ntambara mu myaka 25 Kagame amaze ku butegetsi na FPR u Rwanda rwagombye kuba ari igihugu gifite umudendezo urenze abantu bishimye barya ndetse bakanasagurira n'amasoko barya ndetse bagasagurira n'abandi ariko kugeza uyu munsi dufite ministeri yobowe nawe cyane ministeri y'ubuhinzi aho bagenda bakandika ibintu bitari ku isoko bakandika ibintu bitari mu baturage bakandika ibintu bitari mu mirima bakandika n'ibintu bitari mu bigega by'abaturage ugasanga n'imibereho y'abanyarwanda mu rwego rw'ubuzima bwa buri munsi bw'imibereho ya buri munsi ndetse no mu rwego rw'imihingire ndetse no mu rwego rw'imisarurire n'umusaruro ugasanga turi dufite icyuho gihabanye n'ibihugu bidukikije wajya mu Ruganda ugasanga abaturage bafite igitoki abaturage bafite ibishyimbo abaturage bafite amatungo abaturage barya neza abaturage bafite umurengwe wajya mu Burundi ugasanga ibintu byose ni munanye abantu barishimye banejejwe n'uko bariho ahubwo bagaharana kugira ngo bashake ibindi batarageraho iby'ubuhinzi babigezeho wajya muri Kongo na mugasanga n'icyo bimeze na Tanzania ugasanga nabyo nuko ariko wagiye wacu mu Rwanda ugasanga ministeri y'ubuhinzi mu Rwanda itanga imibare itandukanye na ministeri z'ubuhinzi mu bihugu bidukikije twebwe tukerekana ko wacu ari byiza kandi wacu ariho bibi kurenza ahandi ari nabyo bituma abanyarwanda barwaragurika cyane muri iki gihe ari nabyo bituma abanyarwanda barabaye inzererezi ari nabyo bituma nanone abana bata amashuri ni ukubera inzara umubyeyi icya mbere abanyarwanda benshi batunzwe n'umubare munini w'abanyarwanda barenga 89% ku ijana batunzwe n'uko umusaruro wabonetse wavuye mu mirima nta handi hantu bakora amafaranga nta kundi kuntu bashobora kubaho baba hari uko bagiye munsi y'urugo baba hari uko bagiye mu isambu baba hari uko bakoze mu kigega cyabo ntabwo bafite amafaranga likide none umuntu udashobora kwitunga agatunga umuryango we wambwira ko yanezerwa mu gihugu ate noneho ministeri y'uburezi pardon y'ubuhinzi nkaho yagashatse bakavuga bati ariko se kubera iki mu Rwanda bimeze gutya amakosa yacu ni ayahe twebwe uruhare rwacu kugira ngo ibibazo bibeho ku banyarwanda n'ibihe ahubwo uriya mudamu wakagombye kuba narengera abandi bana b'abanyarwanda ahubwo wakagenda akavuga ati oya abanyarwanda nta kibazo gihari biryo birahari
kandi mukanya bikagaragara ko ibigo byose byakoraga ubushakashatsi ku buhinzi abanyarwanda bafashe imyaka myinshi cyane mu kubaka kugira ngo ibyo bigo bigeze ku baturage kandi ibyo bigo byari biri mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda bitewe n'ubutumburuke bwa karere ibyo bigo byaratumaga abanyarwanda babona imbuto itanga umusaruro we ikintu cya mbere bo bakoze babikubisa intorezo bati twe bitwege dutumiza imbuto hanze batumiza imbuto ya bwa mbere ntiyeze ntibagira isomo batumiza imbuto ya kabiri yera ibindi bintu ntibagira isomo batumiza imbuto ya gatatu ntiyamera ntibagira isomo batumiza imbuto ya kane imyaka igenda yicuma ubwo se marambwira ko abo bantu uwo mu ministri uvuga ngashinzwe ubuhinzi cyangwa kugira ngo ubuhinzi butere imbere abo batekinisi n'abadirekitere bari kumwe abo ni abagoma abo ni abarozi ngenda bakarifiya nk'abarozi kubera ko niba ubonye ikintu kitatanze umusaruro bwa mbere ukagikora bwa kabiri bwa gatatu bwa kane icyo gihe uri umugome nibyo wize ntacyo bikimaze nibyo wize ntabwo ubyumva ndaheri ntabwo ushobora kubishyira mu bikorwa si u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko cyangwa u Rwanda rwubahiriza uburenganzira bw'umuturage bariya abantu bose bakora muri minisiteri y'ubuhinzi diplome zabo zacibwa kubera ko mu by'ukuri ntacyo bamaze muri minisiteri nanone hakiyongeraho ikindi kintu nanone gikomeye kubeshya imibare akihandagaza akavuga ngo abantu ntabwo ngo bashonje ngo abana bababayeho nabi kubera ko batazi guteka ukambwira ngo umuntu nubwo yaba ari umusazi asaba ikintu agisabira abana be ariko ukambwira ngo u Rwanda ababyeyi bose bari mu Rwanda barwashe bwaki nuko batazi guteka ibiryo bafite mu rugo iwabo ubwo se wambwira ngo uwo muntu mu by'ukuri ibintu akora arabizi afitemo ubumenyi n'ubuhanga akongera ukareba nanone wareba abantu bari gusuhuka mu Rwanda bava mu ntara bajya mu yindi bava mu gihugu bajya mu kindi bose bakicara ntihagire umuntu uvuga ati ikibazo ni iki ahubwo bikaba nk'aho mu Rwanda nta kibazo kinahari ntihagire n'ubivugaho ntihagire n'ubitekerezaho kuva ku bayobozi b'inzego z'ibanze kugera ku nteko ishinga amategeko abadepite bibeshya ngo ni intumwa za rubanda nta n'umwe ushobora kuvuga ati ibi turabyanze reka da ahubwo bumva ko ibintu ari uko bimeze bakamutumiza ngo ibyo dusobanure ntitubyumva bikarangiriraho me abaturage baracyari gupfa nimureba abana b'abanyarwanda babayeho nabi nimureba abantu barwaye amavunja mu Rwanda nimureba abantu barwaye uruheri mu Rwanda nimureba abantu bishwe n'inzara mu Rwanda aho umuntu mu Rwanda tuzi aho umuntu ashobora kugenda akaryama mu buriri atariye aho umubyeyi ashobora kugenda akaryamisha abana batariye ubuse mu by'ukuri mwambwira ngo u Rwanda rufite icyerekezo ruganamo ese ninde uzakura abanyarwanda muri politike y'ubuhinzi na politike mbi FPR ikoresha ntabwo ari FPR kubera ko ntabwo wambwira ngo umuntu ukora ikintu ntuzagikosora ntabwo bishoboka bizakosorwa n'abandi bantu ni bande SFPR yemera amakosa yakoze kugeza uyu munsi nibuze ngo yicare n'abaturage avuga ati dushaka igisubizo reka da ahubwo abanyarwanda bakomezwa gucuzwa n'ibyo batanafite bakagenda bikorezwa insyo zigerwa ku zindi kuba politiki y'ubuhinzi mu Rwanda yarapfuye nta n'ikindi kintu kizigera kigenda kubera ko imibereho y'abanyarwanda umubare munini iri mu kaga kandi igenda ikomeza ijya mu kaga nubwo leta ibeshya minisiteri ikabeshya ariko abanyarwanda uko umunsi wira undi ugacya abanyarwanda bicwa n'inzara ni benshi abanyarwanda bagira ikibazo cy'inzara badashobora no kurya rimwe ku munsi ni benshi kandi cyari ikintu cyaziraga me banyarwanda ninde uzakizusohoramo nihurizo namwe mbahaye murakoze mu kiganiro urakoze Ange Amerine na Mukabize mugerageze guhina amagambo kubera ko dufite indi ngingo gatatu tugomba kuganiraho ijambo ryawe Amerine murakoze
ikintu navuga nguriya mugore ministri w'ubuhinzi ni umugome nongere mbisubiremo ni umugome buretse ko atari we wenyine na leta iyoboye u Rwanda ni abagome nta kintu na kimwe bifuriza abanyarwanda ahubwo igihe cyose baba bashaka kwifuza abanyarwanda ngo bagaragaze ko abanyarwanda babayeho neza bashaka kwerekana ko u Rwanda rukize u Rwanda rwateye imbere ibintu bimeze neza navuga rero wenda nka mu bintu bimwe wenda twivugire ku bintu wenda byatumye wenda ibiribwa bibura mu gihugu icya mbere politiki mbi y'igihugu cyacu niyo ya mbere ufite mu Rwanda buri mu ministri wese ugiyeho ugize gute araza gakora ibyo yishakiye ikindi nta muyobozi aba ministri ariko nta bafite ubushobozi bwo kugira ikintu akora atabwirijwe batamubwiye ibyo agomba gukora buriya bari aba ministri baba bahari ntago bakora ibyo bo bize cyangwa ngo bakore uko bize ibintu uko bigomba gukorwa ahubwo bafite ibyo bababwira bati muri Israheli buhira imyaka namwe nimuze mubikore kandi muziki wacu habaho yo sezo enye nago dufite ntago turi nko mu bindi bihugu bifite sezo ebyiri gusa twebwe nenye imvura iragwa ikongera ikagwa bigahinduranya ntago hazizuba gusa ngo biri igihe kinini ubona amapfa yateye navuga rero ngo mu gihugu cy'u Rwanda icya mbere dufite politiki mbi ikindi nta ngamba bafata zijyanye n'ibintu bijyanye n'ubuhinzi kuvuga ngo wenda urumva iyo bafashe bakavuga ntago hariho urabona kera mu Rwanda hari ukuntu abantu bahinduranyaga ibihingwa uyu mwaka nimba bateye amasaka ukurikiraho bayatera ibishyimbo ariko noneho mu Rwanda politiki yabo bavuze yuko hagomba guhingwa igihingwa kimwe nacyo kiri mu bintu bituma ibiribwa bibura kandi icyo gihingwa kimwe bahinga ugasanga ubwo ngiye guhita nkubitamo n'ikindi kibazo cyatumye ibiribwa bibura ifungwa rya Izari byatumye ibintu byinshi bipfa mu Rwanda ibintu bijyanye n'ubuhinzi hahandi navugaga ngo Izari iyo yaravugaga ngo yisezo tuzahinga iki ngiki bizagenda gutye bigende gutye iby'igihingwa kimwe rero ugasanga noneho mu Rwanda nibo bavuze ngo tugiye guhinga umuceri gusa ntago mu Rwanda hose bashobora guhinga umuceri gusa abanyarwanda se bazabaho gute bose se bazatungwa n'umuceri nibavuga ngo bahinze ibigori gusa nibavuga ngo bahinze ibirayi gusa nyine mu Rwanda hari ikibazo cyo kuvangavanga ibintu ugasanga hariho iyo politiki y'igihingwa kimwe hariho kudahinduranya ibihingwa ubundi iyo ugiye waterana ibihingwa niba uyu umwaka mwateye umuceri ejo muratera ibigori mwongere muhindura ariko mu Rwanda bavuze yuko bagomba guhinga ibigori imiceri yo sinzi niwe bakikunda no kwemera ko bayihinga cyane urumva ngo nizacyanga ugune hehe bayihinga nyine ugasanga nabyo ni ikibazo ikindi kintu buriya cyateye intuza ni kintu nyine urumva muri kwa guhinga igihingwa kimwe bagira n'ubutaka bumwe bafite ukuntu bahuje ubutaka abandi bambuye imirima yabo mbese ni ikibazo ubona kiri mu Rwanda kijyanye na politiki y'ubuhinzi mbi rwose itageze n'ikintu ishobora kumarira abanyarwanda ikindi navuga wenda gituma n'ibihingwa n'ibiribwa bibura mu gihugu ni ifungwa ry'imipaka urabona kero ubundi ukuntu ibintu biba bimeze imipaka itarafungwa ibitoki byasaga mu Rwanda bakazana izufu z'akawunga bakazana n'ibirayi bituruka i Bugande biba bigize noneho ibyo bintu kuva bafunga imipaka urabona u Rwanda byasubiye inyuma cyane biteye ubwoba noneho imboga imbuto indagara ibyo bintu byose byafaka i Burundi murabizi mupaka igihe bawuhereye kuva muri 2015 murabizi muri Congo ho mu minsi yashize baravugaga ngo Ebola urumva abantu bacuruzaga amafi bagacuruza ibiki ibintu by'amafi bicuruzwa mu Rwanda akenshi biva muri Congo noneho ukibaza ngo ibi bintu niba bitakiza mu Rwanda kandi tutakibihinga kubera ko tugomba guhinga ipamba tugahinga izo boberiza bagomba gukoresha tukaba dufite ibintu bigomba guhingwa bitari n'ibiribwa noneho tutafite n'ubushobozi bwo kujya muri bya bihugu ngo tujye kurangura ibintu tuze ducuruze mu gihugu ni ikibazo gikomeye ngewe mbona ikibazo gihari ni ikibazo cya politiki mbi
niyo mpamvu igihugu cy'u Rwanda ibintu bijyanye n'ubuhinzi byarazambye noneho aho bakuriyeho izari ubundi niyo yamenyaga ngo iki gihe turahinga igihingwa kimeze gute bitewe n'ubutaka bitewe n'ahantu mbese bakamenya ngo isezo abanyarwanda bari bamenyere mu mitwe yabo ko bagomba guhinga babimenyereye uko bagomba guhinga bagenda bahinduranya ibihingwa bakamenya ngo ahanga hahera ibingibi ariko ubu ngubu ibintu byose mu Rwanda byaracitse buriya mugeze ikibungo niho muzi habaga ibitoki hari indwara yaje mu rumva izari ubundi niyo yagendaga ikamenya ngo ibihingwa byagenze gutya ariko ikibungo yose ibitoki byarwaye indwara ngo yitwa kirabiranya ugasanga mwabonye indwara zisigaye ziri mu myumbati mwabonye mbese ni ibintu bisigaye biteye ubwoba biteye ikibazo ibintu rero bisa nk'aho byateye mu Rwanda ingaruka z'ibiribwa murabizi inzara ya nsaramba twavuze twayivuze igihe kinini iriya nzara ya nsaramba ntabwo irashira mwabonye abantu b'abakecuru birirwa basabiriza ibiryo kuri YouTube ariya mantuza ariya macano yo kuri YouTube aragenda akajya kwirirwa afugira abantu umuntu arasonza gutya yabona inzara imaze kumukubita agahamagara isimbi akamubwira ati mbabarira umfashe tusabe ibyo kurya ndapfuye urumva abana bamaze iminsi ngahe batarya reba ukuntu tumeze reba ukuntu bimeze urumva ikindi kintu rero cyabaye mwabonye abana b'inzererezi basigaye bariyongere barabaye benshi abantu barajugunya abana abantu baririrwa basabiriza ni ibintu bisigaye biteye ubwoba mwabonye ikibazo cya bwaki abasaza baragwingiye mbese ni ikibazo gikomeye kandi ibi byose ni ingaruka z'ibiribwa ejo bundi BBC yaravuze ngo umuntu umwe muri batanu ku munsi niwe ushobora kubona ibyo kurya mwamwe mutekereze aho u Rwanda rugeze kandi u Rwanda rwo ruvuga twebwe ibiribwa bimeze gutya na gutya program ibintu bimeze neza urumva ni uko nguko birirwa babeshya bakirwa babeshya abanyarwanda ariko nabwira ngo mbwire abanyarwanda bakanguke bamenye yuko ibintu barimo babakorera ntago ariko ibyakagombye kubakorerwa bamenye yuko uwubicisha inzara ni uwo nguwo ubayoboye nta kindi kintu kibitera kuko igihugu cy'u Rwanda ni igihugu cyiza gifite ibintu byose nge ntago nigeze kugira ngo kera umuntu arware bwaki byabaga ari ikibazo niyo wabaga udafite ubutaka bwaragize gute ufite ukuntu waryaga ugatera imboga munsi y'urugo rwawe ukajya ariko ubu ngubu ntiwatera imboga ntiwagira gute ibishanga abantu barabyambuwe nibyo bihingiragamo imboga zikabasha gutuma batarwara bwaki diriya byo guhinduranya ibihingwa twahoze tuvuga urumva abantu nibuhinza amasaka wahingagamo ibishyimbo mu gihe bya bishyimbo wenda warufite mu nzu byashize ugatangira ukarya bya bindi byeze mu masaka abantu bakarya ibigori ariko nk'ibyo by'igihingwa kimwe ngo guhinga ibigori nta n'umuntu wemere guhinga ikigori kuha umwana w'ikigori yagihinze ni ibintu rero biba bikabije biteye ubwoba Geraldine rero navuga ngo ni umugome babona bahembwa ariya amafaranga bakabona bajya guhaha bakabona ibintu bimeze neza ariko ntibatekereze ngo umuntu abaye abaturage bo hasi babaye bate umuntu utabasha kubona amafaranga yo kwishyura mitiwere arya ate abantu bo hasi babayeho bate ntabwo bariya abadepite birirwa bicaye mu nteko bigize indabo birirwa bicaye hariya bakagombye kumanuka iyo bari abantu bahagarariye abaturage ariko ntabwo bari hariya mu nteko kubera ko bahagarariye abaturage bari mu nteko kuko bahagarariye Kagame ntabwo bahagarariye abaturage ibyo ngibyo tujye tunabimenya tunabivuge tunabisubiremo bahagarariye Kagame na FPR nago bahagarariye abanyarwanda bajye banabimenya kubera iki nta mudepite umanuka ngo ajye kubabaza uko bari uko byagenze bite nibi ibyo babemereye kubakorera bibakorerwa nta na kimwe bakora ahubwo birirwa mu nteko bicariye ngizi ingaruka zose zizajya zibageraho ariko abanyarwanda nabo bakwiye kumenya icyo bagomba gukora ndumva aricyo navuga murakoze urakoze Merine mbere ko mijambo mukabize hari akantu tugomba gutekereza kuri buri butetsi bwa Kagame na FPR ntabwo umuntu wese yagombye kwibaza ni gute ingoma y'umwami ingoma ya Mbonyi Umutwa ingoma ya Kayibanda ingoma ya Habyarimana izo ngoma zose abantu bakoreraga umushahara wabashaka gutuma babasha kugura ibibatunga bakarya ntibasonze ariko ntabwo bigikunda kubera iki
kubera ko muri ibyo bihe ari ku ngoma y'umwami ingoma y'abakoloni n'ingoma y'umwami bafataga bashyiragaho umushahara fatizo bakaringaniza ibiciro by'ibiribwa bakabiringaniza n'umushahara umushahara bakawuringaniza n'ibiciro biri ku isoko ibiciro by'ibiribwa ku ngoma ya Mbonyi Umutwa nako n'ubyaragenze ku ngoma Kayibanda n'uba barikoze nka kabiri cyangwa gatatu no ku ngoma Habyarimana n'uba babikoze nka kabiri cyangwa gatatu bahora bazamura umushahara fatizo kugira ngo uhure n'ibiciro by'ibiribwa biri ku isoko hari nubwo babikoraga uyu mwaka ibiciro by'umwaka utaba kongera kabikora ariko kugira ngo nibura amafaranga umuntu akorera ari nyakabyizi wawe uhingira abandi cyane cyane bawukoraga barebera kuri ba nyakabyizi uhingira abandi nibura amafaranga yacyuye avuye guhingira abandi cyangwa avuye kubakira abandi amafaranga wakoreye abashe kuba yatuma ubona ibiribwa nuko ngo ukorera abantu wasanga badashonje kubera ko icyo umuntu yakoraga cyose cyashobora gutuma abona ibiribwa bimutunga ugasanga umushahara uraringaniye ushobora gutuma uhaha ibiryo ntusonze ariko ubu ntago ariko bimeze tumaze imyaka 25 iriya ngoma ya FPR itarigeze n'umunsi n'umwe itekereza icyo kintu cyo kuvuga ngo izamure umushahara fatizo kugira ngo uringanire n'ibiciro by'ibiribwa biri ku isoko numva rero ko nta gitangaza kirimo rero kubona abantu bashonje n'abakora akazi ka leta bose bashonze umushahara abantu bakorera utabasha kubatunga ibyo ni ibintu byumvikana ibyo bikerekana rero ko leta iriho ititaye ku baturage ititaye ku mibereho myiza y'abaturage kugira ngo babashe kubaho akazi bakora kabashe gutuma nibura babona ibibatunga bihagije amafaranga bahembwa abashe kubagaburiza icyo kintu rero cyonyine cyerekana neza ko uriya leta ari leta y'abantu bikunda ariko badatekereza abakozi mu Rwanda badatekereza abaturage mbe icyo kintu cyo kuvuga ngo abantu bihaze mu biribwa cyangwa se bagire ubwisanzure mu abantu babashe kubona ibiribwa bihagije biturutse ku maboko yabo ku mushahara bahembwe icyo kintu ntabwo leta FPR igeze igitekerezaho kandi nshaka kugitekerezaho bituma rero bigaragara ikintu kigaragaza neza yuko itandukanye na leta zindi zose zayibanjirije ikaba ifite amanota mabi cyane ko ishonjesha abaturage kuko ngo tubibona ikibazo gikomeye nuko mu Rwanda nuko ububasha buguzi bw'abaturage buri hasi cyane ugereranyije n'ibiciro by'ibiribwa biri ku isoko kandi icyo kintu cyashoboraga gukosoka ari uko leta ya FPR ishyizeho umushahara fatizo ndetse ikawushyiraho inshuro nyinshi uko ibiribwa bihenze nayo ikazamura umushahara fatizo kugira ngo uhore ujyana n'ibiciro by'ibiribwa ku isoko ibiciro by'ibiribwa biri ku isoko ariko icyo kintu ntabwo yigeze gikora nishaka no kugikora kandi impamvu twayibonye nuko FPR nayo ari umukoresha iramutse ibikoze ibyo bintu yabihomberamo kuko nk'umukoresha ukoresha abantu benshi nawe yagomba gutanga amafaranga menshi izamura imishahara y'abantu bayikorera aho ngaho mumva rero ko ni consequence ya conflit d'intérêt yuko umuntu utegeka akanacuruza bidakunda reka ndekere aho ngaho reka njye kwa mukabize nawe watanga ibitekerezo byawe mu magambo ahinnye kuri iyi ngingo ijambo ni rya mukabize murakoze kuri iyi ngingo ya Dr. Gerardine rero nge birambabaza cyane iyo mbonye ibintu by'itekinika bakora ariko ikintu cya mbere nshaka kuvuga ni uko avuga ngo nta kibazo cy'ibiribwa gihari noneho nkibaza impamvu bakora ingamba zo kugera muri 2030 izo ngamba bakagombye kuba batazikora niba nta kibazo gihari none se wowe waba mu by'ukuri nta kibazo cyo cy'inziva ufite warangiza ukajya gusakara inzu ntabwo ibyo bintu bishoboka niba gire gutya mbese niba nta kibazo cy'inzara gihari bafungura umupaka nubwo bawufungura ku gice cy'Ubugande igice cy'umunsi cyonyine kuva mu gitondo saa 12 kugeza isaa 6 barebe yuko abanyarwanda bataba bashize mu gihugu abantu barafatwa bibye barangiza bakivugira yuko bibye kubera inzara abandi bakora mu budehe ntibishyurwe abandi ujya kubona ukabona bavuze amasoko y'ibyo bahinze nubwo n'ibyo bahinga ari ibihingwa bimwe ariko nk'ibirayi
nk'ibigori ujya kumva ukumva ngo bagiye kugura ibigori ngo bifite ngo ubuziranenge ngo bagiye kubigura i Bugande ngo iby'i Rwanda ngo byanitse nabi ngo birimo agahuyu ngo birimo uburwayi runaka ibyo byose ni ukubera ko amasoko y'ibyo bihingwa biba byahinzwe bikera yikubiwe n'abantu bamwe bikajya mu gatsiko hanyuma ugasanga umuturage arabura uko agenza noneho abantu ugasanga baragwingira bararwara uburwayi bukabica urugero natanga n'ababura ubuvuzi ya mituelle de santé bajya ahora batubwira noneho bakabura uko bivuza kuko nta hantu bakura amafaranga mu by'ukuri ahantu hose agatsiko kagiye gakanyaga gafunga ucuruza caguwa bakamufunga bakawucuruje agatebo k'imineke cyangwa kavoka bakafata bakapuriza panda gare ugize ngo yaragiye ashyize imbabura hariya yokeje ibigori ahubwo bakamwotsa n'amaboko abo ba daso abo ba polisi bakirirwa babirukanka inyuma nta hantu na hamwe umuntu agikura umuturage w'igihugu agikura amafaranga niyo mpamvu usanga izo za mituwere batazibona noneho barangiza bakajya kwivuza mu bavuzi ba Gihanga twabonye ubushize inkuru yabonetse mu gihe iriya za Muhanga abantu batanu bapfiriye ku mupfumu baragiye bajyayo kwivuza ibyo byose nta kintu babyitaho noneho ugasanga abantu bararwara impiswi amavunja noneho reka ngera aha ngaha rero nkurikize bimwe twahoze tuvuga n'aba bantu bagiye kurya muri resitora cyangwa bagiye mu kabari bavuze ahantu bituma bavuze ahantu bihagarika umuntu afashe indobo hari umugore wo muri resitora wahoze avuga ati izo ndobo n'amabase twogerezamo amasahani nizo abantu bafata bakanyaramo barangiza bakamena muri za rigori murumva icyo gihugu dufite iyo Singapore iya Afurika koko abantu bagiye kujya barwara noneho uburwayi bayoberwe n'ubwo ari bwo bapfe barangire n'ubwo n'ubundi ubwo bari bapfuye atari buzima nta rero nashakaga nanone kuvuga ku mpuguke zo mu mirire yo muri Afurika ejo bundi zakoze mbese ubushakashatsi ku mirire ku bihugu biri munsi y'ubutayu bwa Afurika bwa Sahara bakabona yuko 38% by'abantu muri makeya aribo bafite ikibazo mu Rwanda ariko ndashaka kubihuza n'ibintu byo muri Forum Economique Mondiale yabaye ikagereranya ikigereranyo u Rwanda rwariho mu 2017 ngo u Rwanda icyo gihe rwari ruri ku mwanya wa 58 ku mwanya wa 59 hari Slovaki na Hongiri kuri 60 naho mu mwaka w'2018 u Rwanda ruranyaruka ruza ku mwanya w'108 rukurikiwe ni umwanya w'109 na Nepal noneho kwibaza mu mwaka umwe wonyine ukuntu abantu baba bavuye kuri 58 bakamanuka bakajya ku 108 bikakuyobera aba bantu iri tekinika ryabo rimaze kuyoberana n'ukuri ntabwo nabona sinabona ijambo mbivugamo hari igihe mba mvuga ngo ntibagatera abantu icyumvirizo buri wese yarwaye amenye uko yivuza ariko byamaze kugaragara isi yose ko niba atari ibyo baravuga ngo ni iterambere nibavuge ko byasubiye inyuma bigira inzira iryo terambere ryabo rihinduka iteranyuma mu mwaka umwe gusa ntabwo ibintu bishoboka kuba byasubira inyuma ngo bigere hariya ibintu by'imibare itekinitse niyo ituma mu by'ukuri bagumya bavuga ngo twateye imbere ugasanga n'abandi nabo bakabibyinira hari ibindi nshaka kuvuga rero kuri ibi bintu biva ku buhinzi impamvu abantu bamwe na bamwe niba umutuzi ko 80% cyangwa se 90% by'abantu batuye mu Rwanda ari abahinzi mumbwira ukuntu abantu bajya kugurishwa bucakara kubera iki abagore b'abategetsi barimo Nyiramongi umudamu w'umukuru w'igihugu bacuruza abantu cyane abana b'abakobwa bakabavana mu Rwanda bakabajyana muri za Saudi Arabia noneho bamara kubagezayo bakabakoresha imirimo y'ubucakara cyangwa se nakwitwa imirimo y'uburetwa noneho bagahamagara imiryango yabo ngo nyamara ngo bajyanwa
ngo abenshi ngo bibwira ko bagiye gukora akazi keza nuko bagacuruzwa abandi bakurizwa indege bakajyanwa mu bindi bihugu. Iyo nkuru rero yanditswe n'umuntu witwa Emmanuel Gasana Sebasaza. Icyo gihe hari mu cyumweru cy'ubutabera ngo cyatangiye ku itariki 18 z'ukwa gatatu 2019, cyagombaga gusozwa ku itariki ya 22 z'ukwa gatatu 2019, gifite insanganyamatsiko ivuga ngo ko ngo sobanukirwa kandi ngo kandi ngukumira ibyaha by'inzaduka mu muryango nyarwanda. Ibyo bintu rero bagatinyuka bakabyandika bakabishyiraho ngaho, maze bakereka amahanga yuko ngo abantu bari bagiye mu midugudu babwira abantu nyine ngo ko ngo batagomba ngo kureka ngo abana babo bagenda. None se umuntu yaza akagushuka akakubwira ati ngwino nkurangira akazi wa wirirwa gurwana na daso ucuruza umwenda umwe wacagu wa wundi wa uhishe, nabonye noneho basizeho no babihisha mu myenda y'imbere, uribaza mu byukuri ubwo aha abantu barenganya abantu bize bazima bakamara imyaka ku ntebe y'ishuri barangiza bagatuma urubanda rujya kumera rutyo. Yewe ntabwo numvikana n'ibi bintu by'itekinika ryabo. Ikindi nanone mbereka ko u Rwanda ni tekinike gusa, si mu buhinzi si n'ahandi. Ejo bundi nanone muri ibone muri mu Budage niho hagaragaye umuntu wavuze yuko ngo Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ngo yakoze tekinika ngo ryo gukora impapuro mpimbano kugira ngo iki, kugira ngo bamunyanganye ibintu bye. Muribaza impapuro mpimbano kugira ngo abantu bazihimbe bazishyiraho ngaho, none se icyo batakora ni iki? Icyo batakora kugira ngo abaturage bate bahambirwe ni iki? Ikindi cya nanone kigaragaza ko abantu bishwe n'inzara ni abana b'abakobwa bari munsi y'imyaka 18, babyara barangiza bakareka ishuri, bamara kureka ishuri nabo babyaye ntibabashe kubarera, noneho naho ubwabo bakagwingira kubera ko batabona ibibakwiriye n'abana babo. Umubyeyi akabyara akabura ibihembo akagwingira, umwana abyaye akagwingira, abenshi na benshi ntibabone n'iyo mituweli yo kubavuza, cyangwa se ntanasohoke no mu bitaro bakamufungiramo kubera ko atabonye amafaranga yo kwishyura ibitaro. Ngibyo ibyo mu Rwanda barangiza bakatubwira ngo bateye imbere. U Rwanda rufite abadamu 66 mu nteko, ariko abantu bakagira gutya bakamburwa ibyabo bantu bakariganywa, abantu bakarwara amavunja, abantu bakaribwa n'ingona bajya kuvoma, abantu ntibagire ubwo burima ngo bw'igikoni bavuga. Ese aho karima k'igikoni wakagira uvanye hehe mu by'ukuri imbuto zo kugateramo? Muyobozi w'ikiganiro rero ntabwo ibintu wabivi muzingu birangize ukereka ugiye uvuga amasaha 24 kuri iyi radiyo. Ariko njye icyo nshaka kubwira abaturage uyu mwanya umunsi wa none nuko ibintu turabivuga tuza kuri iyi radiyo, mu by'ukuri ndongera nsubiremo, ntabwo nza kuri iyi radiyo kubera ko mfite ibitekerezo biti by'abandi, nta nubwo nza kuri iyi radiyo kugira ngo bambone nka bya bindi njya numva kuri YouTube ngo umuntu ngo afite ngo abantu aba naba. Nza kuri radiyo kuko mbabaye ngomba kurenganura umuntu babaye. Abantu rero nibagumya bakumva ko bagomba kwicecekera, bakumva ngo baradutuka ngo twararindagiye, baradutuka ngo turi amasandi, tuzavuga. Ariko amaherezo ntabwo mu by'ukuri ikintu kibi gishobora gutsinda icyiza, ntibishoboka, ntibibaho no mu mateka yose y'isi ntabwo byigeze bibaho. Na Hitler yayoboye isi mu munsi umwe ngira ngo, ariko uko byagenze mwarabibonye. Ubwo rero nabasubije ijambo namwe mukagira ikindi murenzaho. Murakoze. Urakoze Mukabizeye. Ako kantu urangirijeho nanjye nakavugaho, nabuze umwanya wo kukavugaho. Niba hari abantu bavuga ngo wenda umuntu wamagana ikibi, umuntu utabariza abagowe, umuntu utavuga rumwe na leta ni sandi cyangwa se ibyo bintu, na abantu bagomba kubiceceka. Ahubwo akaga u Rwanda rushobora kugira, akaga dushobora kugira ni igihe abanyarwanda bose
turamutse tuvuze rumwe tukavuga rumwe twese byaba ari akaga gakomeye ku Rwanda kandi inyungu dufite nuko hari abantu igice cy'abanyarwanda kigomba bamwe gukora ibibi abandi bakabyamagana kubera ko abantu bakora ibibi bose nibakora ibibi abandi bose bagakoma amashyi ntagira ubyamagana akaza bakabaye murabona ko nubwo wenda turi kure y'u Rwanda tugerageza hari ibyo tuvuga abantu bakabikosora cyangwa se abantu bagatabaza bakandika bakatelefona bati nyamuneka nimuvuge ibintu ibi kandi iyo tuvuze hari ibintu bihinduka hari ibintu bimwe na bimwe bihinduka ufunzwe bakamufungura bafashe bakamurekura ibintu nk'ibyo wambuye ibintu bakamusubiza harimo ibintu bimwe na bimwe bigenda bitungana ikindi kandi ntabwo umuntu ari obligé yo gukurikira ishyaka riri ku butegetsi ishyaka ryasinze umuntu avuga kubera ibitekerezo bye niba afite ibitekerezo byanjye ngomba kubihagararaho si ngombwa ko njya mu ishyaka rinini rifite abayoboke benshi nshobora no kujya mu ishyaka ritoya ariko kubera ko ibitekerezo byanjye mbyemera nkabihagararaho mpaka imyaka 50-60 byo ntacyo bitwaye ntabwo rero abanyarwanda bo niba rutema yeze bumva ko ishyaka rigiye ku butegetsi niyo ryakora amakosa ni ukugenda ukajya muri ako gatebo karyo ukagenda ugakoma mu mashyi ryazava ku butegetsi n'undi yazaza nawe ugapfukama ukamukomera amashyi ukagira gute ugahora ujya usanga abatsinzi ntabwo abanyarwanda kaga dufite ntabwo bakomera ku bitekerezo byabo bavuga bati reka twebwe igice kimwe gitegeke ikindi giye muri opozisiyo noneho bamwe niba bakora amakosa abandi babashe kuyakosora bityo hatabaye ikintu cyo kuvuga ngo cyo kwirara ngo umuntu akore amakosa uko ashaka kandi ameze abantu uko ashaka nicyo kisha igihugu cyacu ahandi mu bindi bihugu bamwe barategeka abandi bakajya muri opozisiyo kandi wenda bijya kungana n'abandi bakazakira bakajya ku butegetsi n'abandi bakajya muri opozisiyo ariko kubona abantu bajya muri opozisiyo nako bamwe bajya ku butegetsi ntagire umuntu umwe n'ikindi gice gisigara muri opozisiyo ngo cyamagane ibibi bihabera bikorwa n'abari ku butegetsi ni akaga gakomeye cyane rero abo bantu hari umuntu bisavuga ngo sinzi umuntu avuze ngo abantu ngo ni uguhanyanyaza ngo ni kwanga kuva ku izima ariko ntabwo niba ufite ibitekerezo by'abantu bari kubigeza niba ubona bitakunyuze niba ubona bakora amafuti ugomba ibyo bintu ugomba kubyamagana ubuzima bwawe bwose uko bizagenda kose ugomba kubyamagana nta kuvuga ngo nivange nabo ngo wenda nivange n'abari ku butegetsi ngo ncetike ngo bagumye bakora abantu bakanamiza abantu mbireba mbyihorero ya ntibishoboka ibyo bintu rero abantu bose bagomba kwimenya ntabwo gukora opozisiyo kwamagana ikibi kwamagana akarengane ntabwo ari ikintu umuntu agomba kureka ni ikintu ugomba gukomeza kandi kigomba kuba guhoraho iteka ryose akaboneka abantu kandi benshi bamagana ikintu kibi bo reka dufate ingingo yacu ya nyuma ingingo yacu ya nyuma ni iriya nama Putin yagiranye n'abaperezida baturutse muri Afurika mwabonye ko ngo bahuriye isochi guhera ejo ngira ngo iraba ejo kuri 23/10 n'uyu munsi kuri 24/10 iyo nama ngo Uburusi bukaba bushaka kugarura umwanya bwahoranye ku gihe cy'abasoviyeti muzi neza ko mu gihe cy'intambara y'ubutita byo bitaga Gerd Forward abarusi bafashaga ibihugu byinshi bya Afurika bakigisha abantu benshi bavuye muri Afurika ndetse bafashije na ibihugu byinshi bya Afurika kubona independence ibihugu byinshi bya za Mozambique bya Angola bya donko buri teka abarusi babaga bari ku ruhande rw'ibihugu byashakaga independence muri Gerd Forward noneho nabo baza kugira ibibazo rero Uburusi burashwanyuka ejo bundi muri za 90 bushwanyutse ntibongera gukurikirana Afurika basa nkaho bayihoreye noneho batangira kwikorera ibibazo byabo nabo bibareba none Putin yaravuga ati reka noneho dusubirane umwanya wacu muri Afurika nicyo ashaka gukora avuga ati abanyaburayi n'abashinwa baradutanze kandi Afurika yenda baravuga bati ni kontina umugabane w'isi urimo gukura ubukungu buzamuka ufite urubyiruko n'iki byose reka natwe tujyeyo turebe ko twabonamo umwanya kandi ikindi kandi uko bigaragara Putin yagize ibibazo kubera kiriya kirwa cya Crimea yambuye Ukraine iriya ntara ya Crimea yambuye Ukraine yatumye ibihugu byinshi by'Iburayi na Amerika bamufatira ibihano by'ubukungu nawe rero arashaka ukuntu nawe yashaka andi masoko kugira ngo nyine ibyo bihano arebe uko yabikwepa nyine birumvikana bo
ibyo byose iyo politike nuko abantu babisobanura arashaka nawe umugabane igice cy'umugati nawe cyangwa se igice cyagatoye muri Afurika kuko abashinwa bariyo n'abanyaburayi bariyo nawe arashakamo umwanya agasubira na umwanya uburusi bwahoranye kera ugiye cy'abasovieti kandi abafiteyo inshuti numvise nka president Murangura ngo niho yize n'abandi benshi ari bihugu byinshi za Ethiopia na za Mozambique ni bihugu byari bifitanye umubano ukomeye ndetse na Congo Brazzaville byari bifitanye umubano ukomeye n'abarusi ubwo rero barashaka gusubira na umwanya wabo ikibazo rero handaha turi ku Rwanda Rwanda rufite umwanya wihariye ku mu mubano warwo n'uburusi muziko Kagame ngo ari gushaka yo intwaro ndetse ngo yashatse ko baza kumwigisha baza ikigari ngo bashyira centre yo kugutira za misile guhanura indege sinzi indege ashaka guhanuriza nizo ariko ngo baza kwigisha abantu guhanura ngo gukoresha za misile ikindi Kagame ashaka mu burusi cyane cyane usibye intwaro nizo za misile ngo zo guhanura indege ni santrale nucléaire ari amashanyarazi ya nucléaire ngo yashaka amasezerano yarasinywe ni ibintu bizwi byo ni officier ko yasinya amasezerano ndetse muziko na Lavrov ndumva Minafit wa Uburusi ya koreye urugendo mu Rwanda na Kagame yagiye mu Burusi ubwo ikibazo gisigaye kumenya ni amafaranga azavayo kubaka iyo santrale nucléaire santrale nucléaire ni ikintu gihenda cyane nahoze ndeba ibiciro byayo nsanga bavuga ko abafaransa bavuga ko iyo umuntu yubatse centrale nucléaire ya mbere bimutwara nibura miliyari 8 z'amayero ubwo hafi amadolari miliyari 9 urebye aya ngo ayo mafaranga arajya kungana nayo Himbara yavuze numva bwa mbere Himbara yavugaga miliyari 9 z'amadolari centrale nucléaire igomba kugura nibura uyu munsi yatanze mu minsi ishize Simbara numva ari mu minsi ibiri ishize hari simbizi yatanze urugero ko ngo riba ari Toronto hehe muri Canada ngo centrale yaho centrale nucléaire yaho yaguze amadolari miliyari 11 urumva rero ni oturu ya miliyari 10 Kagame agomba kuvana mu mufuka kugira ngo bamwubakire centrale nucléaire kuko iyo yubatse bwa mbere ni amafaranga nk'ayo ngayo igomba gutwara bwa mbere donc yari ya mbere irahenda bo ayo mafaranga rero azava hehe kora amafaranga menshi nicyo tubaza mu uyu munsi ayo mafaranga ni umwenda Kagame yashatse umwenda kubaka ndumva niba mbyibuka neza miliyari 1 na miliyoni 200 z'amadolari miliyari 1 na miliyoni 200 yo kubaka gare ya moshi iva muri Tanzania ijya mu Rwanda ayo mafaranga yabuze uyamuguriza cyakibuga cya Bugesera ndumva bwa mbere ngo cyari gutwara miliyoni 400 simbizi byo byose ngo baracyongereye ku buryo agaciro kacyo kageze kuri miliyoni 800 z'amadolari ayo mafaranga babuze uyamuguriza bo none arashaka miliyari 10 kandi yarabuze n'umuguriza miliyari 1 urumva ko ni ikibazo gikomeye kandi muzi neza ko u Rwanda rufite imyenda myinshi cyane igomba kubigeze kuri senkani 53% birenze 53% by'umusaruro mbumbe urumva ni amafaranga menshi cyane muziko abantu bari batangiye gutera hejuru bavuga bati u Rwanda rurakabije gufata amadeni kandi amadeni aranagaragara kubera ko niba abantu amadeni rufite asigaye agira ingaruka ku buzima bwo mu Rwanda murabibona ko niba abantu bamara amezi atatu bahembye abakozi abakozi ba buruse abanyeshuri bakamara amezi angahe batabonye buruse donc abakozi ntibahembwe murabona ko amafaranga menshi ajya mu kuriha iyo myenda u Rwanda rwafashe bigatuma nyine abakozi badahembwa abanyeshuri batabona buruse imiti itaboneka n'ibindi bintu byinshi mbega murabibona abanyeshuri nta ntebe bafite ibintu nk'ibyo ngibyo rero munakaba yabaza niba Kagame yarabuze umuha miliyoni 800 zo kubaka ikibuga cya Bugesera akabura umuha miliyoni miliyari 1 y'amadolari na miliyoni 200 zo kubaka umuhanda wa gare ya moshi azabona umuha miliyari 10 ese naramuka anamubonye ikintu bizagenda bite hari umuntu uzongera guhembwa mu Rwanda hari umuntu uzongera kubona imiti ntago byumvikana Himbara uzi iby'ubukungu yabisobanura aravuga ati ntago bishoboka kubera ko ayo mafaranga ashaka ni amafaranga arenze umusaruro mbumbe w'u Rwanda ari ntawayaguha cya kabiri aravuga ati arashaka miliyari 10 z'amadolari kandi bije y'u Rwanda mu mwaka na miliyari 3 n'igice ngira ngo
umva n'amafaranga menshi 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 cyane nta mushobora gutegeka kuyaguha kandi biranagaragara nyine ko niba baramwimye make yabuze n'umuguriza makeya ntabwo yabona umuguriza ayo mafaranga yose ikindi ibyo bintu bya Nicolas arashaka urebye ayaramukagiranye umubano mwiza na Congo n'u Burundi amashanyarazi ari gushyira akaboneka mu rwego rwa CPG amashanyarazi ari kuzaboneka ariko kubera deja muziko na Uganda amashanyarazi bagomba kuva muri Ethiopia akanyura muri Uganda akageza mu Rwanda ariko byabaye bloke kubera umubano mubi afitanye n'u Buganda hari ibintu byinshi byashobora gutungana ibyo by'amashanyarazi byashobora gutungana iyo mu karere amashanyarazi menshi cyane cyane muri Congo iyo yatagira no itagira umubano mubi na biriya bihugu bidukikije amashanyarazi yari kuyabona rwose kubera ko za CPGL Buganda yava muri Tanzania ibintu byose byari gutungana ariko kubera nyine politike mbi yo gusotora nabi gusotora ibihugu duturanye ibyo bintu by'amashanyarazi byarapfuye bo ikintu rero umuntu yavuga nuko mu Rwanda izo miliyari 10 ashaka na amafaranga menshi cyane kandi mu Rwanda hari ibibazo byinshi bitarakemuka murabona abana ntibagira intebe zo kwicaraho abarimu ntibahembwa nako abakozi mu Rwanda ntibahembwa abanyeshuri babona buruse bigoranye nta miti hari donc ibintu hari ibintu byinshi mwabonye ko na mituwele ngo itabona amafaranga yo gushyira muri mituwele ngo miliyari ibari 16 hari ku mwaka miliyari 1,600 simbizi donc ni hari ibintu bazo byinshi kandi bazo byibanze byagomba gukemuka ariko bitabona bije ariko yafashe amafaranga agiye kuyajugunya muri ibyo bintu kimwe n'amafaranga yafashe akajya kuyajugunya muri za ndege za Rwanda ya none Rwanda ya ikaba yaramuhombanye mwumva ariko imibare ye akenshi usanga atari imibare mizima ni ibintu biba byize nabi ariko bihombya u Rwanda mujye muhera kuri Rwanda ya muhere kuri kiriya kibuga ya cya Kigali Arena biriya ni ibintu bizacyahari ko bizahombya u Rwanda n'ibindi byinshi cyane rero umuntu akaba yabaza ati aya mafaranga ashaka ko ari menshi cyane arenze umusaruro mbumbe w'u Rwanda ninde uzayamuha umubona umuzi amutubwire ijambo rya Ange ariko imibare iminota dusigaye ni mike ya Ange dusigaye iminota 7 gusa ubwo wafata 2 na Emeline 2 na Mukabize 2 iminota 2 Ange murakoze cyane kandi mbashimire kuri iyi ngingo ahangaha ikintu ndavuga cyane ariko kibazo njye kubanza kubaza abanyarwanda n'abanyafurika ese Afurika ikeneye energie nucléaire umuntu muri Afurika muri iminsi w'umuyobozi uri gutekereza kuzana ibintu birena na energie nucléaire ni umusazi isi yose bari gukuraho energie nucléaire kubera ko ni ibintu byangiza ubuzima bw'abantu kandi abantu bagombye gushaka ibindi bisubizo ngo babone uko bakemura ibibazo birana na energie nucléaire anje nawe cyangwa gatoya nka kungana gatoya donc bavuze ko energie nucléaire iramutse habaye agisida nk'iri yabaye Chernobyl na amafaranga menshi cyane bavuze ko ngo niba ari yo kushima mu hariya mu Buda mu Japani Fukushima yo kushima ya dominyango byaratwaye miliyari 177 nabonye mu Faransa bavuga ko haramutse habaye accident ya centrale nucléaire byatwara nibura miliyari 120 z'amayero miliyari 120 muri Japan ngo byatwaye miliyari 177 kubera iri accident yabaye nucléaire numva rero ko u Rwanda haramutse habaye accident kabaye u Rwanda rudafite budget nibura ya miliyari 10 rwazavana he miliyari 120 yo kurwanya iyo accident ya nucléaire ni ikibazo gikomeye komeza murakoze cyane kubwunganira na nagarona sa kufanza kugera energie nucléaire ni kintu kiri danger ku buzima ku kintu kitwa ikinyabuzima si ku buzima bw'abantu gusa isi yose abaturage barahagurutse energie nucléaire zigomba guhagarara abadage bari gufunga amahene z'ama centre nucléaire ubufaransa buri kubifunga ububirigi buri kubifunga n'ibindi bihugu byose biri kugenda ndetse neza n'uburusiya buri kubigabanya babasha kubifunga noneho ikibazo cya mbere bafite babuze naho bastoka redeshe nucléaire none rero mu Rwanda dufite umuprezida udashobora kugaburira abaturage ariko agiye kubazana bombe yo kubarimbura or ibihugu by'i Burayi biri gushaka kugira nibuze ko la région de Maghreb
kirengice cya Afrika cy'amajyaruguru ko bagiterereza noneho bagakoresha energy soleil yivuye muri Afrika bakazikoresha iburayi. None twebwe dufite igihugu gifite izuba umwaka wose, tushaka ibintu abantu bose bari kuvaho. Urwo rukundo ntago ndubona, nta nubwo mbishyikira. Tureke n'umutwaro w'amafaranga ajye kwikoreza Abanyarwanda, ariko Abanyarwanda bakeneye energy ni kireyeri gukemura iki kibazo. Twabanze tugakoresha n'ibyo dufite mu Rwanda. Kongo ifite amazi menshi cyane, yanacanira Afurika yose. Bashyizeho amasantre elektrike. Me ntabwo bishobora gukoreshwa kubera iki? Turi mu ntambara. Nibyo bya energy nuclear. Abanyarwanda ni ikibazo mbahaye ni dushaka energy nuclear pour faire quoi, gukemura iki kibazo. Sinzi ibyo magambo yose y'ikiganiro. Dufite umuperezida urwaye mu mutwe. Abanyarwanda iki kintu cya nibatabihagurukira bazagira ikibazo. Ikindi kintu nshaka kurangirizaho kugira ngo iminota mumpaye ntarenzaho, amakuru ahari ni uko Abarusiya bashaka kuza bagasitoka amadeshe yabo mu Rwanda, noneho bagafasha u Rwanda kubaka ibintu by'ibisantere nuclear. Urumva ko ni amadeshe y'Abarusiya azikurirwa akazanwa mu Rwanda akaza kurimbura Abanyarwanda. Abanyarwanda bamenye ko iminsi yabo ibaze. Ntabwo dufite umuperezida, ntabwo dufite abantu bashaka kudutera imbere, dufite abantu bashaka kuturimbura. Mbonero no gusezera abadukurikira dukurikira. Mbashimiye mwebwe mwatuyoboye nabo twabanye muri kiganiro. Nizera ko tuzasubira ubushize Imana bari ubukurikira Imana bari. Urakoze, urakoze cyane nawe Imana kurinde. Umunota umwe n'igice Emerine. Emerine ndatwumva. Allo Emerine. Bo mukabizeye umunota umwe n'igice mukabizeye ndatwumva. Ndabumva. Umunota umwe gusa utawurenza. Umunota umwe. Ntabwo nkurenza. Murakoze kumvisambo. Nashakaga kugira ngo nunganire nunge mu byo Ange yari amaze kuvuga ko mu by'ukuri ibihugu by'Uburayi byose birimo birava mu bintu bya nuclear. Nta hantu batabyamagana, ariko nashakaga kugira ngo mvuge ku byerekeranye n'iri ya bombe yo muri 45 yatewe Nagasaki na Hiroshima. Imaze guterwa Abayapani babonye byagenze muri 1977 bakoze imyigaragambyo aho bita Hibakusha, babwira isi yose ko barambiwe. Muri 78 bavuga yuko barambiwe. 77 bakora imyigaragambyo, n'78 barayikora. Bavuga yuko nta bombe bashaka, ko yaba bahekuye, ko yabatwaye abantu. Ibyo rero none ukabureba n'ibihugu by'Iburayi biri kubyamagana, maze ukambwira ngo u Rwanda ruzajya gukoresha ayo mafaranga se ubundi azava he? Niba imishinga yose bize kuva bafata ubutegetsi yaragiye igwa mu mazi igapfa, umushinga wa one laptop warapfuye, umushinga wa gazi mitanu urapfa, wariwe na mushiki wa Kagame, umushinga wa gari ya moshi urapfa, urambwira se inono hizo miliyoni zizava he? Maze rero abatazi yuko ngo abatagi bwami babeshywa byinshi. Abanyarwanda nibumve yuko Kagame nta muntu akunda n'agatsiko ke, ariko igihe kirageze kugira ngo natwe ubwacu tumwigobotore. Maze rero mbashimire ko twabanye, ngushimire umuyobozi w'ikiganiro, abari kuri tekinike n'abafatanya ikiganiro bose twabanye. Mbaragije Imana, Imana ibahe umugisha. Kandi nongeye kubwira Abanyarwanda bose babuze ababo muri iyi minsi ko bihangana, nta mvigo ntihite. Murakoze. Urakoze, urakoze Emerine. Ndabona minota irangiye, ariko ijambo ni ryawe Emerine. Uratwumva? Uranyumva? Ngiye ndabumva. Yegira vuba vuba, ijambo ni ryawe. Nk'uko bagenzi banjye bakomeje kubivuga, ikibazo cya centre nucléaire navuga ngo u Rwanda rega buriya hari ikintu mutabona. U Rwanda ruyobowe n'umuntu w'umusazi, simbizi
simbize ntago ntukanye ariko ngiye ikintu mbona ibintu bikorerwa mu Rwanda ntushobora kumbyira yuko abana batiga nta mashuri wubaka nta mavuriro ntaki ngugiye kuzana centre ni créyeri abandi barimo kuzikuraho barimo kuzirukana mu bihugu byabo noneho nabonye bamuzaniye n'amagare yashaje mwoka byaramwe mureka mbavugira u Rwanda ruyobowe n'umusazi ntago mbizi uriya mu president niba ari muzima mu mutwe niba bigikora mu mutwe ntago mbizi ntago ndabimenya ariko navuga ngo Rwanda mana ahantu rujye ntago mbizi murabizi ku Rwanda ari akadomo iriya centre ni créyeri baramutse bayizanye ikaramu kigize ikibazo umva rwahita rwiyubika ku isi yose rugahita rurangira ikindi kiyo imyenda irabuzuranye buriya arena ni umwenda ikibuga cya Bugesera ni imyenda convention center ni imyenda ahantu hose ibintu byose ni imyenda bazishyura mu myaka 50 mureka mbabwira u Rwanda n'abanyarwanda barabagurishije cyo kuri abanyarwanda ikintu bagomba gukora ni uguhaguruka bakarwanya ubutegetsi nta kindi kigomba gukorwa uretse gukuraho Kagame kuko yamaze kuturangiza kutugurisha twebwe twese yatugurishije ubutaka yarabutwaye ibiki navuga ngo abanyarwanda bakomba guhaguruka bakamenya yuko bagomba kurwanya ingoma y'igitugu ndumva aricyo navuga murakoze nkabashimira abo twaye turi kumwe mu kiganiro ndetse n'abaduteze amatwi ndetse na bazadutega amatwi abari ku buhanga bw'ibyuma bose ndabashimiye ko bafashije murakoze mwese abo twafatanyije ikiganiro Emeline Ange na Mukabizeye n'abari ku technique Chantal na Serge abanyarwanda mwese mwadukurikiye turabashimye kandi turabakunda Imana mwese ibahire tuzabonana ku cyumweru yari kabanyemeduari ubategura ikiganiro akanakibagezaho ijoro ryiza kuri mwese.